abantu nitureke kuba ari imiti. Igitekerezo canje nitureke kuba ari imite, yego tugaragaza impungenge zacu ariko to moving forward. umva Twibuke nubwo uniga kuko n'inkari reka nze gusobanurira gato cyane no muri iyo extremisme mubijabo kangarure muri iyo extremisme noneho yacu siko bimeze nyiri mupfu ni ufata hanuka turi kumwe urimo kunyuma fungura mike yawe fungura mike ndakumva nyiri umupfu niwe ufata ahanuka yego abangaba nkubwiye nayo mazina ndi gutondagura urimo kunyumva ndaguhereza urugero ngiye kuguhereza urugero rumwe sibyo dufite uwo bita ngiye kuguhereza ndakoresha amazina ndatekereza nta kibazo muri abo bajene ndi kukubwira babanaga baje hari abakihamira bakabana natwe Antoine yarasigaye urimo kunyumva Antoine yarasigaye abo bapasiye barasigara abo ngabo nakubwira bapfuye bamaze babiguyemo barapfa murumuna wabo babanaga magara ku magara bamwita Chubaka urukunyumva igihe cyo kwitegura yari yentegeye ubu ngo baratuje no musirikare muri leta usimwambiye nta nuwamutunga urutoki nta kibazo afite na kimwe turi kumwe abo yentegeye nabo bamwe ba victime bamwe barisha abandi baratoroka sinatu kubyumvikana hanyuma abakuru be n'abagenzi be banze kurekura bagumanye natwe sinzi uko kubyumva twaragumanye ndashaka kubwira nkubwire ngo impamvu ngira ngo nyiri mupfu ni ufata hanuka nuko abangaba aba bavandimwe bacu sibyo bazanwa n'umutima no kwanga karengane bakaza kurwanya ko karengane bagafatanya natwe siko bimeze hakaba mwe natwe tudafite amahitamo twebwe tudafite amahitamo ba victime bicwa kubera bitewe abo ari bo urimo kunyumva baza nta yandi mahitamo uretse kwirwanaho iri jambo ryo kwirwanaho ndarikunda cyane kuko rivuze ibintu byinshi sinzi muri kunyumva so urumva ko n'abantu babiri batandukanye twese turabakongomani ariko uyu we yaje ndaguhereza urugero ntabwo ndashaka kugira ngo dushyireho realite Bertrand nk'umushi umutima we umenetse yanze kubona abantu barengana turi kumwe nawe ariko ibintu abivuyemo akagenda akicara umukavu ntawamutunga urutoki yaje Kinshasa agatuza ntawamutunga urutoki ariko ntabwo Kanyiki yagenda ngo yicare bukavu agira insecurity se turi kubyumvikana ariko Bertrand yatanze ubuzima bwe abujyana munsi ya za drone ubuzima bwarabutanga ugerageze kunyumva turi kumwe cyane so icyo cyatse kukubwira ni iki ngiki rero kuna wasujya tugarutse anga nicyo nakomojeho ejo mvuga ku rugendo rwa Kabila urimo kunyumva ndavuga nti ba nyiri umupfu ntabwo ngewe nzabemerera hano tubyumvikane ahanga kuko urashaka kukigira ikibazo urashaka kugira nationale yego reka tugiye nationale kuko n'abandi bakongomani ntabwo babayeho nabi turi kumwe ariko nzakwamagana wewe uzaza ugafata ikibazo cy'umututsi uri kwicwa akaribwa turi kumwe ugihuze n'umukongomani ufite ikibazo cy'imihanda na ekonomi nkeya urimo kunyumva n'ubukene bitewe n'imiyoborere mibi umuhuze n'uyu muntu ukorerwa wicwa akamburwa ubuzima bitewe n'uwari we ukorerwa tribalisme akamburwa ubuzima uruzi natwe yaba twari dufite ikibazo cyuko turi muri Kongo dufite crise nk'izabandi ari ikibazo cy'ubukene imihanda mibi governance mbi ari ibibazo dufite nk'abandi bakongomani bose tudafite umwihariko wo kwicwa turi kumwe ntabwo ibingibi ntabwo nzakwemerera gufata iki kibazo ngo vuge ngo ngo twese abakongomani ntabwo dupfa nk'abandi bakongomani s'il te plaît Godfa ari kuremera ko umwihariko wacu uduhaye uburenganzira bwo kwifatikanya n'abandi bafite indi myihariko yabo mu kugira ngo duhindure ubutegetsi bubi niyo mpamvu rero umuntu wari wese uzoza nta ikibazo nuko tubona umuntu wese uje muri AFC tukumva ko aje gukemura ikibazo c'abatutsi none uko nukwibesha niyo mpamvu ari yes niyo mpamvu ari uvuga abatutsi ahangaha turavuga bitwa ariko si cyo jambo abatutsi muri kurahe none se bahima n'abatutsi okay abahima ntibitwa bwo bimeze gutyo rero umuntu uje nitureke kwibaza ngo ese ngo aje gukemura ikibazo c'abatutsi cyangwa c'abantu bishwa aho ndakugarukaho reka ntabwo reka nkubwire mujye mureka ibyo bintu ntabwo kugeza aya masaha twumvikane neza cyane unyumve neza cyane ubishyire mu mutwe turi kumwe
hari impamvu yatumye abasore bahaguruka bagafata intwaro. Ni ikibazo cyari kiremereye kurusha ibindi. Turi kumwe? Ntabwo Makenga, ntabwo Makanika bafashe intwaro ngo bahaguruke ngo barwane. Kiriya kiziba cyuzuye mu mujyi wa Kinshasa, imodoka zibona aho zinyura, amasaza atuma umujyi unuka, ngo bihagarike. Nibyo yafatiye imbunda se? Biri muri revendication. Ntabwo byafatiye imbunda. Sibyo? Ibyo byavanwa byakurwa mu bundi buryo, ntabwo byafatiye imbunda. Nufata umwanda wo mu mujyi wa Kinshasa ubangamiye abantu, ntabwo uza kuwuhuza n'umuntu ugenda bakamufata bakamwica bakamurya. S'il te plaît. Aha ngaha uraba ugiye gupfobya ikibazo cyatumye abana bamaze gushirira muri iyi ntambara bapfuye kugira ngo ikibazo cy'imfu no kuzongera ubwoko bakomokamo bushire. Ntabwo rero uri buze gufata icyo kibazo gitwara ubuzima bw'abantu, kirimo ideology yo gutsemba abantu no kubamara, ngo uremera ko abo basore gatoya, uremera ko abasore uvuga cyangwa se tuvuge M23 twirwaneho, uremera ko ibyo baharanira ku kigero ca 80% bamaze kukigeraho, ahubwo icyo bakeneye ari ubutegetsi kugira ngo buzuze n'ibindi bisabwa? Uravuze ngo icyo bakeneye ni ubutegetsi, icyo baharaniye, icyo barwaniye ku rugero wenda ngo heze Nord Kivu nabwo 90% irakontrolwa na AFC, sibyo? Sende muri konumva Sidi Kivu nayo hanini uyu munsi nubwo abantu bapfa, urumva, ariko hanini Minembwe yose barayifashe nubwo hakeneye ibitero bya hato na hato. Ntabwo rero tuzovuga ngo kubera ko twafasha ahantu runaka do stopping. Tugomba gushakisha uburyo buno butegetsi bubi buvaho akarjaho ubutegetsi bwiza, kandi mu kujaho kubwo butegetsi bwiza ntabwo tuzabikora twenyine, tuzabikora twifatikanije n'ayandi moko yose y'abanyekongo. Ari niyo mpamvu n'uzoza uyu munsi tutagomba kumwitanga cyane, twibaze ngo se tuzaniye iki. Izo rero nubwo ntaca tuzaniye, ariko dukeneye imbaraga ze. Sinzi niba ariko numva godfa. Reka twumva abandi twigarije ijambo, kuko nakubwiye ko muri iyi minsi ndibuze kwifata. Erega after ngiyewe ntegereje sinisira ngo iyi minsi ndategereje, kuko ndamutse mvuza aha navuga according ku makuru hari byo nashaka kuvuga ko tuzavuga ko nzaturika, nkavuga ko nzavuga mu bijabo wacecetse gatoya. Oya nta mpamvu yo guturika ngo dupfa, turizeye kandi ibyo abagabo bari imbere ntabwo nshobora kumva ko naravuze ejo. Reka nkubwire ikintu kimwe ugomba kumenya mbere yo guhereza abandi ijambo, kandi urabizi iyo nayoboye hari ukuntu iyo naturitse gutya nkavuga abandi bantu space irababangamira, ariyo mpamvu ndibuze unyemerere nyiguhe iyobore nze kumara iki kiganza. Iyo ndi kuvuga cyangwa nafunguye nk'umuntu moderatinze space ndayiharira, ntabwo mbishaka, kandi ndashaka kugira ngo n'abandi baze gutanga ibitekerezo byabo uze kubaha iminota. Ariko reka nkubwire ikintu kimwe, ntabwo ibingibi byose turi kuvuga gutya turi kumwe twarambura amagambo. Ntabwo nshizamanga yo kuvuga no kuvuga ibintu nk'uko biri. Twumvikana ikintu kimwe. Ari mpamvu ngiye byose ngiyewe ejo nawe ngo reka zemere nka Alexander the Great wafashe inkota gaca cyagipfundo, bari baramubwiye ngo nta wagipfundura ngo uzatsinda urugamba no wagipfunduye, kandi bishobotse ngo cyarapfunditswe n'abahanga, yarangiza agafata inkota akagipasura akavuga ati singiciye se, ntimwavuga ngo nukugihambura singihambuje inkota, reka nanjye ngihambuze inkota. Ibyo byose turi kuvuga tukazana Kabila, urabona, tugashyira ku munzani. No, ntimwambwe ngo Museveni yumva ikinyarwanda. Twasaba Museveni intambara ya FDL wari uyirimo kandi wari ifitemo uruhare, turagenda ni Kinshasa. Tugezeyo Kabila afata amasasu aramwica, arangije atumaza inkota, afata interamwe zari zamutse muri Kongo Brazzaville arazigarura. Uyu munsi niyo musaraba twikoreye, n'uyu munsi niyo musaraba Kongo yikoreye. Turi kumwe, icyo ni kimwe. Kabiri, Museveni RCD Ikisangani, tugeze Ikisangani ibyabaye murabizi, ntabwo nshaka kubisubiramo, n'ibindi. Museveni wakiriye Kabila inshuro 3 iwawe ngaho mu rugo azanye uzibunagana. Wo kabyarawe, reka uyu munsi ube ku ruhande rwacu. Tuzongere guherekeza uyu mugabo, ntituzongere kumuherekeza.
uguru kuzoshobora kuvuga undi muntu ntituzongere kuba abantu baherekeza aba bagabo bajya ku butegetsi twagera hariya tugahinduka impenebere ibi byabaye rimwe kabiri gatatu iyi kosa ribaye bwa mbere umuntu yakugambanira nkuko Kabila Pere yatugambaniye ubwa kabiri bafata Wamba Diawamba bazarasi bakaza nyuma ibya kabiri byabaye ntibe successful ikagenda kuriya bwari uburangare bwacu ubwa gatatu biramutse bibaye byaba ari ibyaha byacu kugita tudashobora kwibabarira ntabwo byaba ari uburangare ibi ngibi nibyo mbabwira nkavuga nti bizabe kurandurana imizi iki kibazo niba babona ko kugikinshasa bizaba harimo dute y'ibi bintu abasore ntibazigera bava muri izi professor kuvuga wowe uvuga ko ikibazo cyamaze gukemuka 99% wo mu bijabo ni kuri kumbwira nibona cyara kimutse 99% aba bagabo ubwa mbere bakaba twaragiye tukagerayo neza neza ibyabaye murabizi ubwa kabiri bagakomanga mu marembo y'Kinshasa ibyabaye murabizi ubwa gatatu biramutse bibaye amakosa yaba ari yacu ndavuga abandi ba victime hitaye ku moko nubwo numvishe ngo abize mukabikomeza kubishyira ku moko none ndumva noneho muri iyi minsi kuvuga ko umututsi afa bigiye kuzaba icyaha no turi kumwe mu kigire national kibazo uburyo niba kugeza hanga muri ba victime gushobora gutangira gufata ikibazo mukakijya kugira national ariko mukumva ko so bizarangira revendication zanyu cyangwa ibyo mwarwaniraga bya bindi cyabye muhaguruka mugafata intwaro muri 2 3 4 mubicubize mu kabati mukavuga ati mureke dufate ko ngahinduka ubutegetsi ibibazo bya Kongomani birangirire hamwe sikuri kumbwira sikuri kubyumva muri bazima nibyo ikosa rya mbere rizabaho no gufata kino kibazo tugahita tukigira national kikabe cy'abakongomani bose yego nibyo abakongomani bose ntibameze neza ntabwo turi kwirata ibyago turi kumwe ntabwo turi kwirata ibyago naye ndi kuvugana n'umuntu nimugoroba uri Lubumbashi ambwira ati hano dufite umutekano bro iyo tuvuye mu interieur nk'imodoka yo gushyiramo essence uzamura ibirahuri ukiryamira bugacya abana bakakuzanira essence urukunyumva niko yambwiraga tugaruke gatoya rero none se wacurika gatoje kutari yo niho yari kumye niyo makuru yari kumpa nkavuga nti no ntabwo bro kandi babatemagura buri munsi twatuyona uravyibagiwe ndi kukubwira ni ko umuntu yambwira no subwiye niki wari ubwo ninde wabimbwiye se wasanga ari mu rubakati cyangwa rikavukire wahariya wibagiye ko mvuga indimi zose so rero icyo nashatse kukubwira mbere ko kugira ngo nafate space uyiyobore what I believe in nuko twabaye n'urugendo twaje turubamo tubibamo ariko iyi ntambara irakaba iyanyuma nkuko mujya mubimbwira I wish ko yaba intambara ya nyuma kuba intambara ya nyuma rero kwibi bintu nuko tugomba kuvuga kuzashize ntabwo kuvuga kuzashize tuba turi kuzura kabo cyangwa turi gushira negativite kuri iyi no ntabwo ariko bimeze ni ukugira ngo amakosa bari muri zo za mbere ntabeho nabonye abavandimwe abanyamurenge mwandakariye ngo naravuze ngo nani uyu mupapa ninde Moise Nyarugabo ngo naravuze ngo nta kintu bakoze none se kambazi nizo nari mfite kukubaza ndakagusubiza kuko ntabwo ngiyewe abantu banyumvisha nabi muri mwese nta muntu wemera unakunda Moise Nyarugabo nkanjye uriya ni umugabo ibyo yakoze byose murabizi uyu ni umugabo ntabwo twibagiwe speech zo muri parlement turazizi ejo navugaga mvuga ati ninde muntu ushobora gufesinga Kabila akamucalenginga aramutse adutengushye turi kumwe none kuvuga ko Kabila gushyiraho dute ko Kabila ashobora kudutengwa nabwo macinga amabere ubu Kabila tumugira umutagatifu tuvuga ati no mucunguzi wacu simushyiraho question mark ntabwo ariko bimeze ariko kambabazi kuba naravuze ko Moise Nyarugabo Azarias Ruberwa imyanya babonye naho bari bitatumye ubwoko bushira harya nababeshye aba bantu babonye Azarias Ruberwa nka vice president abakongomani baramutinya baravuga ati ubu n'ubwoko bwa vice president w'igihugu akomokamo reka tureke kubica igitinyiro cye n'uwo mwanya utuma ubwoko bwe budapfa byarabaye ntabwo byabaye
cyese nimubwira muti reka twaretse gupfa kuko yari muri ya mwanya aho ngaho ndavuga maybe na makuru make mfite Moise Nyarugabo uretse gushira amanga akavuga hariya mo hariya byatumye ubwo kubudashira so kubivuga rero ko imyanya babayemo n'urugendo batwaye Moise Nyarugabo umwanya afite hano imbere ya Kabila bari kumwe nonaha niwe yari afite kuri se yajyanye na Kinshasa uriya mugabo n'umugabo w'inararibonye ariko nkavuga nti eske ko Kabila abaye umuyobozi w'uyu mugabo igihe kirekire bari kumwe Kinshasa Moise Nyarugabo ni umuntu uzafesinga Kabila amuchallenging ari bose we turi kumwe kwibaza icyo ngicyo nubahitse Moise Nyarugabo naramwubahutse I know nzi ishyaka rye nzi ubutwari bwe nzi determination Moise Nyarugabo kuvugira muri parlement y'Kinshasa akavuga amagambo angana kuri ameze kuriya nta wundi ushobora kubitinyuka dufite abandi bagambariye ubwoko nose yabikora ba Gisoro ntibari hariya si minister ntibashyira mu bifu byabo so rero kuvuga gutyo nkavuga ati ariko rero dukeneye umuntu niba tugiye gutangira urugendo nkuko mu bijabo utubwiye ko gahunda ihari ubu ngubu ari yo kwerekera Kinshasa nkavuga nti rero niba kwerekera Kinshasa nabahaye urugero kuri iyi foto uko aba bagabo dufitemo abagabo b'inkorokoro kandi bagirwaho ingaruka no kwicwa kubaho habemo imbaraga n'urwo rugendo bagende bafite imbaraga zo gufata iyo myanzuro no guhindura ubwo butegetsi turi kumwe no guhindura iyo miyoborere mibi none mu kuyihindura ba nyirubwite abo ikandamiza kurushaho itwara ubuzima babe bafitemo uruhare mu guhindura iyo miyoborere mibi they will gonna be safe ntibibe nka mbere ntituba barashi gusa ngo tugende nitugerayo abandi baze badufatira imyanzuro kuko byagendaga then twe tuba amafoto kandi turi kupfa aho ngaho nimbivuga uravuga ngo ndikunze cyangwa cyatse ko extremiste ntabwo ariko bimeze bejabo yobora space ibindi tuzabivuga igihe nikigera tumaze kureba ukuntu bigiye kugenda ariko ku makuru mfite kako ndavuga ngo tfadana bwanuka mu makuru mfite nuko amakuru mfite ntari nagara 100% nuko ibintu bigiye kuba bigiye kugenda perfectly ku buryo ibintu bizagera bimeze fresh hakaza abagabo bashikamye b'inkorokoro tukagenda iki kintu bakakidrivinga kandi ya ntambara ikabiyanyuma nkuko twakomeje kubibwirwa sina turi kubyumvikana yes Godfather akoze reka duheze n'abana amagambo gusa wenda commentaire munota umwe ku kantu uvuga nifuza ko n'abantu wenda bareke kuza kubigaruka kuko abantu wa mugana bazanurwa kuzamurwa nico abantu bahabaganira bakazamurwa na kantu gatoya ariko Sero nibyo wavuze kuri Moise Nyarugabo na Ruberwa ntabwo ibyo bitumye abantu bagutera amabuye kuko nibyo President Kabila yayoboye igihugu imyaka 18 kandi mu yarayoboye harimo Maître Azarias Ruberwa na Maître Moise Nyarugabo n'abandi kuvuga ko yabayoboye ntanka waciye amabere ariko ndatekereza banenze ibyo bavuze n'amagambo amwe namwe wakoresheje ntasubiramo wenda naza kuyakwandikira niyo abantu bumvishe nabi ariko kuvuga ngo Kabila yarabashyamba reka nyagusubiriremo naravuze ngo aba bagabo babanye yabaye bose wabo babakanda nzugibe iki ni Kinyarwanda mutumvishe baba bari gatabirato iki kintu bisobanura ntimunyumve nabi okay ayo magambo rero y'abaragatabirato n'abaragatwa iki niyo yababaje abantu ntabwo babare no n'uburenganzira bw'umuntu n'uburenganzira bw'umuntu Godfather sibyo kuko nawe hano ndashobora kuvuga ijambo wenda ugakora reaction so kuvuga ngo abagabo n'abaragatabirato n'ukwaha niki ntekereza ko n'imvugo yubahuka n'imvugo utakwiriye gukoresha nk'umuntu ukurikiranwa n'abantu bangana gutya so naho kuvuga ko yabayoboye n'ubundi yarabayoboye kandi n'ubundi yobayobora sigitangaza ariko gukoresha amagambo nk'ayo ngayo ntekereza ari amagambo adakwiriye nk'umuntu nkawe ntukwiriye gukoresha amagambo ushobora wowe kuyakoresha mu buryo bwawe mu mvugo zawe ariko mu matwi y'abantu undi muntu akayumva uko ashaka kandi naje sinayumvishe neza icyo nasaba nuko ibyo twabivaho abantu baragucashe warabyumve mbere yuko tubivaho reka mbere yuko tubivaho ngo difate itandukaniro ngira ni umuntu ushoboye kandi ushobotse mu gacwamwe abantu mutabyakiriye neza kuba narakoresheje amagambo yo ku muhanda reka mbivuga uko sibyo ntimubyakire neza wona nkaba ntari gukoresha ijambo bari gatabirato
ndiseguye mu mbabarire sinakagombye gukoresha ayo magambo kandi ku bantu nanjye wenda nubaha ko Moise Nyarugabo ndamwubaha cyane cyane kabisa cyane. Hize Suja ni intwari yatuye kuva umunsi yagiye mu nteko akavuga amagambo bakamutera mu bibara bagenzi be, umugabo akemera gufata iyo risk. Hize Suja byakozwe n'abaki, tureke n'ibyo ngibyo n'urugendo rwe. Kaze kumaze mu ijabo maze gukina audio za Moise Nyarugabo hano kangahe, uribuka interview ye mpora nkina buri munsi hano avuga, urabyibuka? Si nkora nyifashisha buri munsi. So iryo jambo nshobora kuba ryaranyereye nkakoresha za mvugo zahanga nkabita abarigata nkavuga nkakoresha iryo jambo ridakwiye. Désolé yaba abo muri communauté akomokamo yaba nabandi bose babyumvishe nabi, mu mbabarire sinagomba gukoresha iryo jambo, ariko sindi buze kuretira ijambo rivuga ko imyaka bamaranye nabo bari muri iriya myanya yari imeze nk'ifoto ntabwo byaretse gutuma tudapfa. Ariko iryo jambo nakoresheje rindi kuva kuri wowe mu bijabo n'undi wese ryababaje, ndiseguye, basabye imbabazi. Basabye imbabazi ntabwo ari uko mumukunda kundusha, mukunda kubaruta. Kandi ikindi no kuvuga ko Kabila ni umuyobozi wacu, abenshi hano nawe ubwawe yarakuyoboye. Ikindi kintu ndatayoyese uvuga kuri Nyarugabo barangiza bakazana ngo Godfather ngo abanyamurenge bababaye, ntabwo mumufiteho uburenganzira kundusha. Okay, yes kaza, urakoze cyane. Reka noneho dufokasinge kuko twari tuganira abantu bazamuke ntiba icyo ndumva kibaye clear kandi nabari babaye kuba wisiguye ni byiza cyane. Reka dufate Ndahiro ni wari ukurikiyeho ngira ngo nje wazamutse mbere mu cishaho. Ntaco ndabizi ntudutinda. Ndahiro ihangane mikenke ndene ukurikire. Sawa murakoze. Nari ntangiye kuvuga bancishaho bashiraho abandi cyane cyari cyampagurikije kuvuga, ariko Godfather arakivuze cyari ikintu cyo kuvuga ngo Moise Nyarugabo ngo aragasibirato bya wibigaruraga nawe byarangiye. Noneho dufokasinge ku bindi nizo byiza ngira ngo nimba tacu bitwaye, kuko nimukomeza kubigarura biraba topike kandi nyuma y'imbabazi nta kindi kiba gihari. Cyose umuntu wese azaba ko uyobora ibiganiro ari uwo ari we wese utagomba gukomeretsa abandi bantu, ntabwo ari byiza. Tuzadukora ikintu tugikora kuko n'uje kuvuga na Bibiliya iravuga ngo n'uje kuvuga ijambo wanzungurutse inshuro 7 kugira ngo rya jambo uvuga ridakomeretsa abantu. Ku ruhande rwanje nyari nyababaye cyane, ntabwo ari byo kuko naje ntovuga abandi bayobozi bandi mbiga kuvuga biri mu ruhande rwiwe byamubabaza kabisa. Buri muntu wese azayitwara kuvuga kandi avuge neza. Murakoze. navuga fata ijambo. Ndahiro Godfather aricyo yaragiye kuvuga. Oya nandi kuguha ijambo nabonaga mu ijambo adahari. Murakoze. Ngendeye ku commentaire ka mbere yuko mvuga ku bindi kuri ibi ngibi by'abantu bashobora kuba bataragize icyo bakora cyangwa se imyanya bagize itarabujije abantu gupfa. Harimo benshi ntabwo tukwiriye kujya tuvuga bamwe gusa. Hari ahanga mu misinga poetre kwa mugani wa mubijabo aka kantu mukareke kuko mufite defo abantu muganira ha mukururwa n'amaranga mutima ni bibi cyane. Okay Let's my brother Ndahiro nyumva turi kumwe. Navuze ikintu cyinde mu mutwe urukunyumva. Ntabwo bitandukaniye n'abandi bajya gukata akantu mu masaha 6 nakoze space bagakata akantu k'amasegonda 6 bakakazungurutsa. Twumvikane nakotinze kuva ku bagenerali, mvuga ba generali Inusa, mvuga ba generali ba lieutenant generali Obedi Rwibasira. Urimo kunyumva? Yego vuga bama navuze abantu benshi bajya muri 20 bamwanga cucu warabavuze bro. Navuze bamwanga cucu mvuga ba Kamanzi. Urimo kunyumva muri iyo space. Kubera kuva mwaje mwanga cucu kubera ko ari wowe iwabo. Oya no impamvu mbimubajije nuko ni ibintu biri partage. Ego
noneho uretse gato navuze kuri Mwangacucu mugarukaho mvuga kuri Kamanzi n'abandi bandi urimo kunyumva ariko kano kantu impamvu nikije kuri iki ntabwo nshaka no kukigaruka ariko nari mpamvu kutakigarukaho by the way urimo kunyumva ndavuga nti nari mbajije ngo ninde muntu aya masaha Kabila ni byiza araje ariko ashobora gufata ashobora gutekinga over ntabwo turabihamye siko bimeze ariko se atekinze over uyu mugabo mufitiye ikihe cyizere ko atazabahinduka nkuko yabikoze mbere uyu mugabo mufitiye ikihe cyizere ko atazongera kudukora byose yadukoze ndavuga nti suggestion yanjye uko mbyumva nuko twafata mu bagabo bamwe b'inkorokoro tugashaka abantu bakomeye cyangwa muri twakavanga abantu bakomeye ndavuga muri abanga baje asanga kuri tele urukunyumva bafite ibyo barwanira kuko ngiye ndavuga nganga ndasubiza amaso nyuma ntabwo ndibwagirwe koze yacu hakavanga abantu bakomeye kugira ngo niba dufatanyije na urugendo tutazagira iriya tugasanga abantu dukomeye dufite n'abasirikare gusa muri politike nta bantu dufite bashobora kumuchallenginga aramutsa duhindutse urakoze it's just talking ni biganiro umuntu aravuga ati ariko wibuke ko Moise Nyarugabo hari nabandi ndavuga twumvikane Moise Nyarugabo abana na Kabila Moise Nyarugabo Kabila mubereye bose igihe kirekire ntekereza ko mu bantu ushobora guchallenginga Kabila turi kumwe yavuga B akavuga C urukunyumva ntabwo ngiyewe amahirwe na ya Moise Nyarugabo kuko Moise Nyarugabo yakoranye nayo igihe kirekire kuba yamushyiraho igitsure nka bose we bakoranye igihe kirekire urukunyumva ntabwo ibi ngibi mwizeye we need someone wafacinze Kabila bahanganye urimo kunyumva icyo uko nabyumvaga ariko cyari igitekerezo cyanjye wenda aho ngaho niho nanyereye urukumva sinamwita umukozi we nkoresha ijambo ubukandazuka ryo nasabiye imbabazi ariko icyo kuvuga ko he is not the right person ushobora gufacinga Kabila bagahangana aramutse agiye kuduhinduka na mbere turi muri urugendo turi no mu rugendo bagashyiraho inzego zamye n'ibindi ntabwo ari we nabonaga ubishobora kuko nabishobora turi kumwe impamvu nabivuga ni iyi ngiyi I'm not sure niba simbizi ngiye kugeza narinzi ko aba muri PPRD mu ishaka rya ntuza rya Kabila bakorana ariko ntabwo nkuko muzi yarakiba muri RCD sizira baravuye muri RCD kandi RCD ni ishaka rigikora cyo tubyibuka RCD ntabwo yazimye RCD ni ishaka rikiriho so nkavuga nti uyu muntu n'iri shaka ryabo ryamaze gusinzira eske niwe muntu it's the right person waba next to this guy ku buryo bibaye ngombwa kongera kuduhinduka uyu muntu yavuga ati oya sigaho ntabwo ari uko bimeze ntabwo twongera gusubira mu bya reka sigaho aho ngaho niho naje nibaza ariko nankoresha iryo jambo ko ari umukozi wamaranye imyaka mukoresha bidashoboka ko ari umuntu ari the right person ushobora kuba next to him kumufesinga kugira ngo just in case Kabila aramutse yogiye kuduhinduka nkuko bamaze kubikora inshuro zirenze ebyiri hakaba hari umuntu uvuga ati na ntabwo bishoboka naho ngaho icyo kiganiro cyaturutse ariko abantu babyumva bifashe ukwabo babifata ukundi rira jambo wenda ritamenyerewe ikintu ciza ni abantu bakomeze tureke kugaruka kuri ibi bintu gusa ni byumvikane ni igitekerezo cawe Godfather nkaje mu bijabo ndavuga ngo usibye undi muntu ushobora gufesinga Kabila utari usibye Nyarugabo Moise Nyarugabo Maître Moise Nyarugabo niwe muntu wenyine mbona ushobora kumufesinga ni igitekerezo ntabwo Godfather ibyo avuga ni ari ihame kuba Godfather avuga ko we uko abibona niko abibona ariko jewe mbona ahubwo umuntu umwe rukumbi dufiwe imanza zicike rero reka dufate Ndahiro abantu bari kugaruka kuri reka mvuge urakoze oya ariko nta n'impamvu yo kutabiganira ariko se ko ari cyo intuza nta n'impamvu arega mu bijabo ari ukuganira icyo ntashaka ni umuntu ukambye impanga agashaka kubigira intambara kandi twisobanuye sibyo urakoze kuganira ntabwo bitagaragara nka ari uguhanga no we are just talking erigana na kwigishwa komeza urakoze cyane nanjye ndi umuntu udakunda ibintu bya fanatisme cyane umuntu yakora inshingano ziwe nibyo bagomba kuzikora ariko nanone simba muri fanatisme cyane tugarutse ku byo twaganiraga ahangaha ibyo Godfather yibaza na kira kiganiro cya mbere nakibayemo ni ibintu byumvikana gutrusting umuntu waguye mu kiyembere biragoye ariko dufite ingero nawe ubwe yazitanze z'abantu bagiye baba banzi mu gihe cyashize ariko bakaza gushira hamwe bagakorana kandi bakagera ku musaruro
ubwo rero ibyo yibaza ninde uzahangana n'uyu mugabo ninde wamuchallenginga ni ibintu umuntu wese yakwibaza si igitangaza gusa ngewe nanjye sindi mu bavuga ngo twizere gusa oya hagomba kubaho strategy yo gukorana n'uyu muntu mu buryo ibyabaye bitakongera kubaho ariyo mpamvu hari icyo Godfather yageze kubaza mbere aravuga ngo ese ibibazo dufite kugira ngo bikemuke nuko tugomba kugikinshasa tugafata ubutegetsi ari nacyo kintu ngiye shaka kuvugaho hano nge numva ko kuvuga ngo intambara irabaye uyu munsi cyangwa amasezerano arabaye intambara irarangiye iwacu intambara irahagaze igihe gitoya muri Nord intambara irahagaze abantu baragiye bageze Kinshasa ubahaye ministre ubahaye umudepite nkuko bijya bigenda abadepite ugasanga ari umuntu umwe babiri batatu bikarangira ngo turi representer nkuko numvise president w'u Burundi yabivuze Kampala ngo turi representer mu gouvernement gufata umuntu umwe ukamushira muri leta ariko uburenganzira bw'abantu bugakomeza bukahungabana abantu bakicwa impande n'impande ubwo ukavuga ngo ba bantu barahagarariwe nta kibazo bari muri leta dore bari muri parlement ibyo bintu ngewe nibyo bintu numva bidakwiriye numva ko tudakwiriye personnellement numva ko tudakwiriye kujya ubutegetsi bugomba guhinduka nibyo ndabishigikiye ubutegetsi bwafashe ni bubi bugomba guhinduka ni bubi kandi kwa kongomani bose muri rusange ariko ngewe nshigikiye iriya idea kuvuga ngo habeho federalisme cyangwa se habeho ubutegetsi habe uburyo habaho nka autonomie runaka ku ma province icyo nicyo numva gishobora kubaho guha uburenganzira bishobora koroshya gukurikirana ibibazo by'abantu bicwa bazira uko minorite yicwa izira ibibazo by'amoko n'ibintu nk'ibyo ngibyo kuvuga ngo tugiye Kinshasa abantu bagafata imyanya bagakora nk'ibyabaye bakananizwa cyangwa se abandi bagakorera inyungu zabo cyangwa n'abashaka gukora bakananizwa tukagira abantu nk'aba Moise Nyarugabo batuvuganira ariko bakababwira ngo musubire iwanyu urumva akaba arimo hari akavuga uko ashoboye kose nta muntu utazi Moise Nyarugabo muri Kongo umuntu wese ukurikirana ibya politiki azi Moise Nyarugabo impamvu amuzi nuko yakoze advocacy kandi mu buryo bugaragara urumva ariko rero ibyo yakoze barabibona bakabisuzugura ntibituma batadusuzugura ngo batwice batugirire nabi rero ngiye numva hagomba kubaho uburyo ikibazo gihari muri Kongo ni ikibazo cya ideology iri mu bantu ituma abantu batatwakira ngo badufate nk'abakongomani kimwe n'abandi uyu munsi intambara ikarangira amahoro akaba ariko ejo mayimayi zigasubira zigahaguruka n'abandi bakongomani bataba abantu si abanyagihugu basubira iwabo hagomba kubaho rero uburyo habaho federalisme hakabaho force igomba kurengera abaturage muri Nord Kivu no muri Sud Kivu iyo force iri netre cyangwa se iyo force irimo n'iyi minorite kandi ikayoborwa natwe ubwacu urumva tukabigiramo uruhare muri assemblée gouverneur w'intara wa Sud Kivu cyangwa wa Nord Kivu arandutira umudepite uri mu nteko kubijyanye na protection ya minorite iri muri Sud Kivu niyo iri muri Nord Kivu tukagira abayobozi muri assemblée provinciale tukagira abayobozi b'amakomine tukagira abasirikare bari netre abasirikare beza bakorera abaturage muri Sud Kivu no muri Nord Kivu ibyo ngibyo tukagira n'ubuyobozi bwiza buteza ibikorwa remezo imbere abantu bakava mu byo barimo bakagira development kandi bagakora n'ibyo bakora byose ubworozi bwabo nta muntu ufite ubwoba ngo barangirira nabi baranyica baransubiza iwaje barambwira ngo nisubire hehe ibintu nk'ibyo ngibyo ubutegetsi nabwo bw'Kinshasa kubw'amahirwe bukaba ari ubutegetsi bwiza ariko ibintu byo kuvuga ngo turebe ku mafoto ngo abantu bagiye kujya Kinshasa abantu batangiye kubizanamo amoko ngo abiwacu ko batarimo ibi n'ibi kujya Kinshasa ugashiramo umuntu w'umunyamurenge cyangwa umunyamasisi mu nteko nta kintu na kimwe bimaze nta kintu bimariye umuturage ufite isambu yiwe uri guhinga cyangwa umuturage ushaka korora uri mu bijabo cyangwa uri mu minembwe nta kintu bimaze dukeneye ubuyobozi bw'ibanze bwiza tugakira na protection y'abaturage bari mu ntara dutuyemo ku buryo hazabaho imyaka 20-50 tutongera kubona intambara itagekinga abatutsi itagekinga abanyamurenge n'abanyamasisi muri karagaci
ariko ibintu by'amoko bya tribalisme ibintu byo kuvuga ngo wacu ko atarajyamo ngo cyangwa ukabonamo umuntu ngo ubwo wabonyemo umunyamurenge ngo turi represent ubwo ubonyemo umunyamasisi ngo turi represent kubonamo umunyamurenge gusa cyangwa umunyamasisi ntibihagije ari represent gute se ushaka gusanga umuntu ari umukozi wa mugani wa Godfather ari umukozi wa uyu Kabila aho guhagarara inyungu z'uwo nguwo so ibyo ntibihagije gusa rero so igitekerezo cyanjye nicyo federalism ishobora kuba igisubizo ku kibazo cy'abatutsi muri Kongo muri rusange. Murakoze. Urakoze cyane Ndahiro, utanze ibitekerezo byawe nabyo Godfather yavuze ati reka dutegereze ibizakorwa mu minsi iri imbere, ariko icyo nje nakongeraho ntekereza ko nituvuga ubuyobozi bubi aba yahindutse ubuyobozi izo nzego zose zakubakwa mu buryo bwiza kandi na federalism itariho bibaye ari yo mahitamo bazaba bahisemo. Ndatekereza ko nabyo byashoboka, ntabwo twavuga ko federalism ari cyo gisubizo cyonyine, ariko ari ibitekerezo byawe kandi byiza bigomba kubaho. Reka dufate I think wazamutse mbere ni Richi Godfather, sinzi nimba ariko bimeze Nirica ariko buriya bigeze ahangaha urabizi iyo bigeze mu gutanga ijambo nta kiganiro mpaka ngiye nsa nk'urangayeho gato iyobora ikiganiro. Niyo mpamvu uri hano, niyo mpamvu uri hano kandi space yawe mu bijabo uburetse gato ngewe hari ikintu buriya ngewe hari ibyo nshoboye n'ibyo ntashoboye sibyo. Ngiye sindi umusangiza jambo, ntabwo ari ibintu byanjye pe, niyo mpamvu nakwifashishije iyo bigeze mu gusangiza ijambo no ngewe mboneka yo ndi turagurika, ariko bigeze mu gusangiza ijambo ari ndi someone kugira ngo ayobore ikiganiro, so help me usangiza ijambo. Ariko waza no kunota ibintu bimwe na bimwe nawe utumva ukaza kubiteraho commentaire cyangwa se ukabaza ni byiza. Ndahari nkano yijisha ko bashaka kugira ngo nanjye nigega muri iminsi nanjye bashaka kugira ngo numve. Yes, yego Richi umwanya no wawe. Wakoze okay. Uko sanze Godfather yasabye imbabazi ariko nari ngiye kumubwira nabi, nako no kumubwiza ukuri. Godfather ujya wisanzura kuri imihanda rimwe na rimwe ukarengera, buriya utekereza ko hari revolution iyeri yose dushobora gukora tutari kumwe n'abandi bakongomani? Ntago bikunda, ntago turi benshi, kandi kuyobora igihugu ntago ari nko kuyobora umurimo wawe cyangwa urugo rwawe, bisaba ko ariko Godfather yakoresheje ambara ngo nyiri umupfu niuzo mu bijabo namwumvishe Godfather cyane n'ibyo yavuze ndamuzi kandi turaziranye. Reka manze mbivuge. N'ikindi unareba hari n'ibintu njya numva abantu bakavuga ngo bariya ngo bariyo ngo nta kintu bakoze, abazajyayo bazakora iki? None se ubundi akazi kabo bakora katari akazi ko kuvuga no kuvuganira ni akahe? Amarore yose n'amafonction bagiye bukipa ntago ari amafonction yo gufata imbunda ngo ugire gute, yari igihe cyo kwiyempoza kandi bari yempoje, ariko se bari bangahe? Yentekereza ko ikibazo kiba muri Kongo ni ideology. Mu gihe tuzabona ubutegetsi bwiza bagomba gutangira za gahunda zo kwigisha abaturage, bakabigisha le vivre ensemble, bakabigisha ubumuntu, bakabigisha kubana n'abandi bantu. Ariko ibyo ngibyo ntago bizaba umugoroba umwe, nta nubwo bizagira gute. No kuba bari abagabo uzi guhaguruka mu bantu mu bantu 500 ubwo kavuga ibintu bitandukanye kandi bishobora no kukwicisha ukiyempoza, iriya niyo ntambara yagombaga gukora kandi barazikoze igihe kinini. Ariko se kuki bitumvikanye n'uyu munsi? Uzi kuvuga abantu bakakuvugiriza induru aho ngaho, twagiye tubibona inshuro nyinshi, n'uyu munsi bakabongera bakabigarukamo. Nuko nabo ni indwara, ni ikintu bumva ko badashobora gusinzira kitarabonerwa umuti. Kandi ni ibintu byose muvuga ni revolution, ni yanga nidakunda tuzongera dutangira indi kuzageza tubayeho amahoro kandi tukabaho muri Kongo dufite umutekano kimwe n'abandi. Si ngombwa ngo ntago bizarangira kubera yuko wenda ingibi biciyemo cyangwa se bitazacamo, nibinanga tuzongera dutangire n'indi kuzageza tubanye n'abantu bana amahoro. Kandi abazayobora bagomba kubigisha kubaho no kubana. Buriya hari ikibazo kiba muri Kongo abantu bameze nk'abantu batuye mu kindi kinyejana, ngo hari ikibazo cya ideology. Ibyo bintu
twabaye mu Rwanda kuva kera mujya mubona no mu minsi no mu gihe cyo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi hari igero cyo gasanga hari umubyeyi basenye inzu hari abantu bakigira ibitekerezo meme hashize imyaka 30 n'imbaraga mubona byashizwemo eske bizatwara igihe kingana iki mu bakongomani ni kuvuga ngo rero n'ukuntu Kongo iteye ni igihugu kitigeze kiba developer uko abantu munzumva bavuga igifaransa ariko nuzumve n'ukuntu bateye ntago bari abantu bigishijwe no gukunda igihugu ntago bazi gukunda igihugu byari byo ntabyo bazi ntabyo ba mu maraso so bisaba kuzabona ubuyobozi bwiza bugashiraho ingamba nziza bakazana ama programme meza agahugura abantu akigisha abantu kubana n'abandi nta gihugu kiza nka kiriya nta hantu heza abantu babaho bakabana nayo niryo kuzayamuvuga hano muza mukibasira abantu baragerageza wewe washoboye iki sukuzana mugasakuza mugatukana ntabwo nza kukwemerera kurenga urici ntabwo none se wenjya nkubuza aho urengera icyo nagerageza ikintu nemera cyo ni kimwe ikintu cyo reka ndangize Godfather kandi buriya nta nubwo ari kandi uroze utari kugira wewe ntabwo ndivuga ko ubishaka ndi umugabo sinifite ibitekerezo byanjye icyo dukora dukangurira abantu urumva ko wumvise akantu kamwe oyiburetse gato ntabwo nza kukwemerera rici tuganire neza nk'imfura umanze wumve context ubivuze uretse gato sibyo urumva kubera icyo ukoreshwa n'amaranga mutima se none se we ntuyafite genda gato uretse gato turagira ikintu wakora atari uretse gato manza wumve gato rici unyumve neza cyane urimo kunyumva urabisobanuye byose uragenda utugerekesha uvuga ko bakoze ibyo bagomba gukora baravuga ntibagomba gufata intwaro manza wumve umuntu yateruye interuro avuga ashingiye kuki mbere yuko duterura ikiganiro twashingiye kuri revendication zaba basore uretse gato barwanira baba ibyo ngibyo uri kuvuga uri kutubwira barabibonye barabibona basanga nta solution kuri ubwo butegetsi bubi hari ikibazo gikomeye ntibishobora guhindura ibintu ariyo mpamvu ushobora kusanga ugenda ukareba mu byo basaba urimo kunyumva mu byo basaba barasaba ngo kuko ubutegetsi mudashoboye gukora ibi urimo kunyumva turasaba ko habaho amasezerano dore dufite igisirikari mureke tugumaho imyaka runaka turandure iki kibazo kuko leta byananiye kubikora turi kumwe iyo ideology mwananiye kuyirandura mureke dukora ahangaha tuha clearing ababyeyi bacu batahe tubatuze tubarindira umutekano twigisha abaturage bapana nabo ko batagomba kubica urimo kunyumva iki kuko ikinshasa byananiranye impamvu ibi ngibi uri kutubwira rero turavuga ati okay ibi ngibi niba tusubiye mu butegetsi Kinshasa niba tujya gufata urugendo rushyi Kinshasa unyumve neza cyane niba tuvuye kujya mu butegetsi Kinshasa bivuze ngo tugiye n'igisirikare cyose kiri kurwana uyu munsi ibya bindi basabaga y'amasezerano bajyagamo za Rwanda za Nairobi za Doha niba bagiye kuvanaho ubutegetsi ni ukuvuga ngo bagiye kugenda ibyo kongera niba bamara kuvanaho ubutegetsi bazasubira inyuma barandura ibi bintu siko bimeze ahangaha niho navuze ngo kwaba tugiye kujyana nabo harimo Kabila wari inangiye igihe cyose akatwita barugaruga cyetse mudashaka kugira ngo tumuvugeho eske niba aya masaha ibyatumaga abantu bajya Doha inzira ihindutse tukatwereka Kinshasa tukaba tujyanye n'uyu mugabo harimo batumye amasezerano abaho urimo kunyumva eske tuzagenda tugereyo twongere kugira abantu bavugirizwa induru mu nteko rero badafite umwanya wo gufata ibyemezo ahubwo ari ugusaba ari abadepite bashobora kuvugira mu nteko gusa cyangwa hari ubundi buryo buzategura tugira ngo abantu bakomeye n'izo revendication n'ubwo butegetsi mu kubushyiraho hashyirwaho imyanzuro bikorwe dukeneye abagabo b'inkorokoro batari abasirikare n'ubwo buryo nazamuye icyo kibazo n'ubwo buryo navuzemo iyo ariko uri kumva abantu baraje riki nageze naho mvuga nti mufate ntanga ingero urebe ukuntu abantu batarwa n'amarangamutima gato ngo nubahutse umuntu natanze ingero mbere yuko mvuga kuri Moise nabanje kuvuga honorable docteur mumuze kumbwira title ze kuko I do respect that man kuko space zose nkora hano nkoresha amagambo ye muve muri birabyo muve no kuri birabyo kuntuza byo mu nteko yavuze mugende speech ze nkora hina hano ari imbere y'umunyamakuru amubwira urugero amwereka abantu bayoboye iyi mitwe yose yabanje ko nta mututsi wari urimo abigaragaza avuga abawamba diawamba ajya muri ba Jean Pierre Bemba byose abisobanura buri munsi yo nkoze space ziwacu nkina amajwi ya nani ya y'uyu papa nani Moise turi kumwe so mvuga kuri iki kintu nkamukomoza muretse mwebwe mwamwajwe mugatahura n'amaranga mutima kandi reka no kuvuga ntabwo gucinga amabere
nabanje gutondora amazina y'abajenerali bari useless Kinshasa uyu munsi. Urimo kunyumva? Abajenerali bari Kinshasa amasaha bafite umusirikare umwe babiri. Urukunyumva bagenda bakibaguza ashobora kwitwa n'umuturage uragaceceka. Turabafite amajenerali natondoye izina kurindi. Turi kumwe? Ndavuga none mu by'ukuri niba ibintu biba bikatwa tubona amajenerali bari useless badashobora kugira ijambo bavuga ndetse n'umusirikare ashobora kuba yashobora kwicwa agaceceka. Dufite Faustin nagureza ni colonel, hari igihe cyageze riki buri munsi agatonda kuri eta majoro yahagera avuga turakubonye taha nta cyaha yakoze, kugeza igihe yaje none avuga ati guhuruza buri munsi biranze bajugunya Kasiya muri gereza, nta cyaha yakoze. Abo ngabo turabafite. Uwo ni senior officer nka colonel. Dufite andi majenerali murabizi bari Kinshasa birirwa bakibaguza. Abo bose nabavuzeho. Kuki kuba naravuze nkavuga nti iyi myaka yose yabaye simbona ko Moyize Nyarugabo Bazarias Ruberwa kuba bashobora kugenda bagafesinga Kabila kugira ngo ibingibi bitazongera kuba ndacinka amabere. Wivuga ko narengereye. Wenda icyo navuze narengereyeho kandi mushaka kugira ngo umuntu kukigarukaho mushaka kunyereka ko namusuzuguye. Ijambo nakoresheje rangaje maybe rimwe ndiswe kuvuga ngo abakandanzuye kandi atari ijambo nshobora kuvuga ku muntu nka Moyize narisabiye imbabazi. Sibyo? Okay, ngenda nakumva. Rero muze kunyibasira kandi ibyo bintu byose bigira mumbabarire mu nyumvi. Ka utanyerera mu kanwa niba harabayeho kunyerera gakoresheje abakandanzuye bitari bikwiye, désolé. Ku bantu bari hafi ye, ku bantu bamukunda ndetse naranyereye. So uburakari bwanyu rero mugere mu amazi birashira. Ntaze kuza kunyibasira hano uburyo nabivuzemo nabisobanuye. None se n'umuntu uretse gato umwana ko Obedi Rwibasira leta na generali ko ari generali nawe umwana we ko afite abasore azana nyibasire ngo naramuvuze. Come on my people. Tega amatwi je ntago nagutwaye aho hose sibyo. Uyu nuko mwafashe karakantu kuri ya mugabo kandi naravuze abantu barenga 20. Oya, ikintu ugomba kumenya ushobora kuba urimo uratanga message nziza ariko amagambo akoresheje rimwe na rimwe bigatuma na message utanze itumvikana. Giye impungenge zawe zo kuba ari toujours le même babandi babigendamo. Ese abandi bo bari hehe? Hari uwimiriwe kujyamo muri revolution bose ntago bari mu mago yabo ntago bicaye. Abangaba kuki bo barazi inshinga batuma badasinzira bakumva ko buri gihe ba joininga bakumva ko buri gihe bafatirwa ibihano n'isi yose ariko bakagenda bakabijyamo kuki byo tutabyibazaho ako bagahaguruka. Ababigiyemo bashasha ntago turimo turabona bakiteri bashasha ntago babigiyemo. Ikintu gihari abantu bacu bahora bazi kublamingana ari ukareba we initiative yafashe we arashaka kubana n'umuryango we arashaka kubaho neza ariko arashaka ngo bikemuke kandi bikemuke neza. Rimwe na rimwe ushobora gusanga challenges bahura nazo tutazizi. Niko tushobora kugenda ugakontorora abantu miliyoni 100 uri wenyine. Ese wowe uteye gute? So ikintu kimenya tuzagabanya kublamingana ahubwo umuntu wese azagereba uruhare rwe n'abari hari yatubashigikire. Usigara ndumva ama space hano ngo bakaza ngo nta mwene wacu twabonye ngo nta mwene wacu kandi ubwo nawe ari kuri space. None se wavuye kuri space ariko rece ahanga nayo ntabwo ari wowe. Ibyo ntago ari ndavuga bari abantu wenda bizabikoze uretse gato mu by'ukuri. None se aba babikoze ama space bakora ntuyazi wenda abasare ufata umwanya mukayateraho konte. None se kandi nubwo bahindutse bahinduka bene wacu buri munsi birirwa turasaba munsi turavukana ejo bakitwa abandi bo tuvukana muri context. Abo ngabo bari kubataho umwanya ngo n'urugero ndimo ndatanga ariko ibintu byose bijya bica hano ku mihanda ugasanga byazanye ama polemique y'ibintu abantu bagenda baganira. Gusa ngewe iyi kibazo yibashije gifite ishingiro wa mugani ni gute ushobora kuvuga ati n'uyu mugabo ko tumuzi n'ubundi bagenda bakagaruka ariko nkubwiza ukuri byanze bikunze hari experience bafite byanze bikunze hari uko bamuzi. Ikindi cya kabiri gusuzestima Kabila ukamufata nk'iki. Kabila no umuperezida wayoboye kiriya gihugu imyaka ingana kure yatanze ubutegetsi mu mateka ya Kongo yatanze ubutegetsi neza. Uyu munsi afite nibura ngereranyije nibura igice cy'igihugu gishobora kuba kimuri inyuma. Nuvuga ngo biroroshe ko ideology na revolution izumvikana mu bandi bakongomani kuko ntago tuzayikora kubera ko twe turengana gusa. Uriya Kongo ifite ibibazo byinshi n'abandi bakongomani bararengana in their own way. Twebwe dufite umwihariko yuko batudiscrimina ariko nabo ntago babayeho. Kongo ibayeho ntago babayeho nk'igihugu. Ukuntu babayeho abakongomani bafite ibibazo biteye ubwoba. Ni ngombwa ko tuyikorana n'abandi ariko byanze bikunze. Ntumbwire ngo bazongera guhaguruka baragiye bagirana Kinshasa s'ubwa mbere ibintu birahinduka kandi ntago twari kugera ngo kubera ko ngo ariko twari turi muri revolution ngo tuvuge ngo turi harira imyanya yose ifata ibyemezo. Kagomba kuba turi kumwe n'abandi bakongomani surtout ko twebwe
turi abantu bo muri este nta nubwo abantu bose bari batuzi uri ushobora no kugenda ukaba Kinshasa bakakwita nko mu malenke cyangwa mu kindi gihugu nta nubwo banakumenya naho uvuye kiriya ni un pays continent mugari nkuko babivuga ariko mugomba kumva ikibazo mukakiva muri context yacyo n'igihugu tuvamo byanze bikunze tuzakenera kubana n'abandi ariko ibi ntabwo byose bizagenda nkuko tubishaka gusa niba nafata n'igihugu bizatwara igihe kugira ngo iyi ideology bayirandure tubane n'abari abantu mugomba kubyumva tuzahora duhozaho ahari wenda twebwe turiho ntabwo bizakunda 100% ariko wenda mu bana bacu n'abuzukuru bizageraho abantu babana amahoro still haracyakeneye imbaraga za buri wese haracyakenewe contribution ya buri wese ibintu byo kwirirwa duterana amagambo tunablamingana ahubwo twese twadukwiye gufasha bari abantu tugahaguruka n'imbaraga dufite n'amafaranga dufite naho twagiye hose tukagaruka tugafatanya nabo bakabona ko nabo bafite nabo barimo baravugira kandi tubari inyuma ariko twe kubaca intege no kubakurikiza amagambo atari meza murakoze na Richina kubaza akabazo wihuta ndihuta Ndahiro iyo ureka kugira ngo tubanze dufata bataravuga kuko hazamutse abantu benshi okay ya Richi ibyo uvuze nabyo turemezanya byinshi ariko ndakubaza ushobora kuvuga ngo Kabila yatanze ubutegetsi neza gute kandi twari under attack kuva muri 2017 nk'abanyamurenge murakoze ubutegetsi mvuga yatanze mvuga ukuntu yahinduranyije ubutegetsi na mugenzi we ntago navuze muri kayi wacu ya muri kayi ntabwo kuri giye ntabwo iwacu hari intambara ariko se intambara zo ari hafi ya Kinshasa y'abateke n'abayaka ntizihoraho n'igihe twari dufite ibibazo nabo bari bafite biriya bibazo kiriya gihugu kimeze nk'aba kiyobora freestyle kwa kundi bakubwira ngo umuhanzi ngo arabahanzi batajya bahimba indirimbo ngo ajya muri studio bagashyiramo ingoma ngo gahita ngo arekura imirongo na Kongo ni kimeze nk'igihugu kiyobora kiriya gihugu iyo bakubwira ukumva yuko muri Kongo hariho imitwe irenga 200 ubu nguri miragira 300 yitwaje intwaro ni ukuvuga ngo presque the average man wese wo muri Kongo umugabo wo muri Kongo ntagaza amahoro uko ameze ayashakisha gatuza nimba hari imitwe ingana gutyo mu gihugu kimwe ugomba kumva ko kiriya gihugu gisa nkaho kitayoboka noneho twebwe hariho nako kantu ko kuba bari frustré yuko bavuga ngo noneho twebwe ntituri baratureba bakabona tutari bene wabo dufite umwihariko ariko ubundi igihugu cyose kirapfuye Kisekedi ntago yabivuze ntiyageze muri office ibintu bya mbere yavuze ngo Mboka ikufi ntiyabyivugiye buriya watekereza ko biriya bintu yabivuze ari president abikuye kuki yasanze nta kintu kimwe gipanze hanyuma nawe ahita flowing ahita agenda nyine araflowing freestyle mu by'ukuri reka ndekera urakoze Richi gusa akantu nabwira Ndahiro intambara kubaho wenda kuri kese y'iwacu yari yibanzeho yari ihari ariko Ndahiro wibuke ko n'ubundi hariho inzira zo gushakisha uburyo intambara yarangira wigeze kubona Maître Moise Nyarugabo na Azarias ndetse na Bitakwira mu Minembwe baje gushakisha amahoro biriya ni ibintu zose bikwereka binakugaragariza ko nubwo intambara yari yabaye kuko kiriya gihugu kontrolira mitwe biya bitoroshe ariko byibuze wavuga ati Kabila nubwo umwanzi yari yamuciye muri humye ariko barimo bashakisha uburyo intambara yarangira wabonye Moise Nyarugabo hari akamanyura aza guhumuriza abantu ariko se nakubaza iyi myaka yose Gisegeti amaze manda zombi wigeze ubona byibuze hari ikintu yigeze akora agaragaza ko iwacu cyangwa se iwanyu habera intambara kuba intambara yoba no kuyirwanya ni kimwe reka rero dufate undi wari ukurikiyeho yari Kivuyitiro akurikirane na Mukata abantu bafata umwanya akurikirane na Intare nziza ni ntabakurikiranye neza abantu babaye benshi mwihangana Kivuyitire hanyuma Intare nziza Kivuyitire urahari muranumva Godfather cyangwa iki ko ndabona abantu turakumva cyane ntare ngwino ufashe ntuza ndabizi nawe uri inkotanyi cyane mbabarira gufasha mu bijamo ndaje ndahari ndatega amatwi kandi ndashaka Kivuyitire ntahari Intare nziza nafata ijambo
no mu bijabo banyise intare nziza hari intare zibiri gazabaye nyinshi hari intare nziza n'intare batinya so wowe rero kubaye host fata ijambo noneho wegereza mugenzi wawe intare. Urakoze cyane mu bijabo kandi yambo cyane sinari mperutse kuzamuka ariko kenshi nkunze gutegera by'ukuri nzi numva mwamusimba ko turabyina umuziki imbere yuko bashiramwe nyine uwo muziki ko turabyina mbere y'umuziki sinzi impamvu kenshi dukunda kuririmba Kinshasa ese ubutegetsi buri centrale tubukeneye hiki kweki muto ndabizi byanga byakunda bari abagabo zino space barazikurikirana kandi tidutegeka turasaba kubera iki igihe mbona ko tugiye kuja Kinshasa ntagemeka tugasaba yego Makenga azagende Kinshasa ariko agenda avuga ati ndaberekeje imyaka 2 ngaruke asige se Matama na Bodwe basigare muri Kivu zombi ese muzamugira ngo kuja Kinshasa dusize ya Kutumba na Biloze bishambuke batararimbuka tusaba tugiye kugira gute uwo ni wa mutekano w'amajoro 2 ariko jewe uko mbitekereza titwokagombye kuba turirimba Kinshasa kano kanya yagukoze mu jisho ntihumirije murabizi ikirura kiryamye ruhande rw'inyama kirahuma ese mutegereje ko muragira ngo uno mwanya tuvugana Kabila n'intwaro dufite uko twatwirasesheje niko yaduhindukira nigize ibonye izo mbaraga ahubwo jewe nkaba numva twokangurira abayobozi bacu abantu bari imbere byanga byakunda turi batari konti turi gito ari abantu bakuru bo kumva nibyo tuvuga wenda bakabibyaza nk'umusaruro tidushigikiye kuja Kinshasa kwabo bose bagende Makenga agende cyangwa se inde agenda herekeze Kabila Kinshasa ariko tumenye ko se Matama na Bodwe cyangwa se n'undi nangarura basige muri Kivu zombi barandura ikintu bita milisi n'ubushobozi bwose byo kwirwanaho birangire tugira ingabo ziturindira umutekano ikintu kimwe mugomba kumenya nimba no munsi Kabila ari Kinshasa ari Goma nako Nyarugabo ari Goma nanga ari Goma nuko habayeho twirwaneho habaho M23 Makenga aja muri Sabyinyo se Matama ava muri leta araza umunyamurenge ariko yicwa Kabila atwita ngo turi barugaruga ese muzamubwira nagera Kinshasa azavuga ati ubu nyine birarangiye jewe ku giti canje munkundiye twotangira gusaba ikintu ca mbere Kinshasa irakenewe pe ariko tituyikenewemo amahoro tuyakeneye iwacu dukeneye kurandura ikintu bita amacakubiri aho kiva kikaja duherekeze abaja Kinshasa ariko tugira abasigaye iwacu basigare barinze igihugu ahasigaye nibagera imbere bakaduhinduka tuzaba dufite imbaraga za backup tuvuge toke muraduhindutse sawa turagumana mugumiriye none tubure umwe ko titubure bose afande nkunda yigeze kuvuga ngo ntare nziza ushobora kuba waje wenda utinzeho oya nabategereye byose dutangira nibyo twavuze ko nubwo haba gahunda yo kuja Kinshasa icya mbere kigomba kubahirizwa n'ibyo M23 twirwaneho irwanira ibindi bizaba nyuma bivuze ko ibyo saba zo kuguma hariya ibyo byo watinya wenda cyangwa se wavuga ko byamaze gukunda ntabwo yaba yibeshye so icyo twifuza rero ibyo ni ibyifuzo byacu tuba dutanga ariko twibande cyane twumve ko igihugu cyose ni icyacu ndabyumva kugira ngo wenda tuze no guhana abandi mwanya ko je nawe turi bako host jewe ubugiti canje afande rora yigeze kuvuga aravuga ati inkoko twe tumeze nk'imishwi mbese inkoko irindira abana bayo aho ngaho ntireba kure ariko agaca kaza karangiza imishwi iriya mu kirere kakaza gatora mu ese uku nguku tuzakomeze tube imishwi nani byana by'inkoko bazakomeza batore mu tugomba kugira ahantu tubarizwa tukaba muri yo leta ariko dufite imbaraga dufite umutamenwa ejo n'ejo bundi baduhinduka tukagira na backup kandi ikindi kintu kimwe kugira ngo natwe tuzagire ngo ejo tuve kwibera ducuke
nuko tugira abantu bacu bakomeye ari bo babunga bazagenda batoramo umwe tubarindira iwacu ejo bazadukamire tunacuke ko tuzakomeza turi impinja. Murakoze cyane, dukomeze duhana abandi bakurikira Kivite nimba yagarutse cyangwa se ukurikira ni Mukatandango. Yari intare nziza. Intare nziza ko ndabona ari hasi kurabona we yazamutse. Murakoze ndamubona. Okay. Buriya rero mwaganiriye neza cyane. Ndi Godfather ko yagiye ntabwo baragaruke. Ndumva nifuza ko Godfather agaruka tukaganira gatoya mbere yuko nanjye ngenda. Aragenda gute kandi ari we ko host? Mu bijabo. Ego turakumva Godfather nawe ndizera ko akumva wakomeza and then noneho muraza kuganira nazaba kumva kuko ndabona mutinze kandi ndabizi ko akumva. Okay. Ndagira ngo gakeya mbanze mbashimire kuko ikiganiro cyiza twaganiriye twavuze ku mateka ariko twibuke ibintu bibiri. Muri Kongo hariyo ibiri mu kuba twese turabizi abarwana barwanira amahoro kandi ayo mahoro barwanira ntabwo barwanira abavuga ikinyarwanda ntabwo barwanira abavuga igifaransa barwanira umutekano muri rusange. Rero nituza ahangaha twebwe intambara dushoboye ahangaha ni ukureba ibitagenda neza tukabivugira ahanga kuri space kuko abari ku rugamba bararwana. So mu gihe barimo kurwana yewe ndifuza ko abantu mwe twese tufite duhuriye ahangaha ntabwo umureba bamwe muri Amerika murabizi ko ubu bakeye mu bihugu bindi burije twese duhuriye ahanga kugira ngo tugire bigano tuganira. Iyo rero uje buriya mu kinyarwanda bajya baca umugani ngo niwumva bavuga uzamvuganire mujye mureka tujye tuvuganira uwo udahari tuvuganire n'uhari tumukosora agihari. Impamvu ibi mbivuze ni iyihe speech imwe niramukibaye icyo dushoboye intambara dushoboye ahangaha ni ukurwana icyadutandukanya icyatushyira mu macakubiri icyatuzanamo ibintu byo hirya no hino. Hejuru muzajya gutondekera bumve ngo rega nubwo bari abantu barimo kurwana ngo kuri space ngo duratwumva ngo harimo ibice ibingibi harimo ibice ibingibi. Kandi icyo nizera neza ko FC M23 ifite abatuyoborera mu kurugamba kuri foreign barimo kurasa hari n'abandi mu bijyanye na politike sinzi nimba ibyo bintu mubibona. So iyo turimo kuganira ahangaha turimo kujya inama ntabwo turimo kugira ngo tuvuge ngo hagiye kubaho iki sibyo. So nitujya tuvuga tukavuga ngo wenda Godfather yavuze iki nangwa se mu bijabo yavuze iki. Mu bijabo mfite ubushobozi bwo kuza aho bwani mu bijabo ariko iriya jambo wavuze hariya ni muri rubanda nyamwinshi ntabwo barimo kubona ko dukeneye kwiyubaka ahubwo barimo kutubonamo ko ari mu macakubiri sibyo. So niturwana intambara twebwe intambara murimo kurwana ahangaha ntababeshye ntabwo muri Polifondi murimo murarwana intambara imwe irimo kuvuga ngo haje Kabila haje FC haje M23 no ntabwo ari ibyo tugiye kureba. Ubu dutekerereza arimo kuturebera ibiri imbere ahubwo turebe tuti se ahangaha byagenze gute. Ayo niyo makuru ya mbere twagombye kuba tuganira tukavuga ati ariko nanone dukeneye kugira ngo ibi bizabeho bizagende gutya nimba Kivu bayifashe haje uyu nguyu byagenze gutya uyu muntu hari cause yigeze atera dufate topic tugane tuvuge ngo uyu muntu hari cause yateje ese ni yihe solution kuri cause yateje. Ariko nituzo twita intwari nkaza nkavuga ngo ngo Godfather ngo urugamba yarwanye ngo uziko ya hostinze ngo space ngo abantu bajyaga bavuga ntago ari intambara mu Rwanda abayirwana bari kuri fondi ahubwo tuze tuvuge turi kuri space hari abarimo kwita bavuga ngo nta ntambara muri Kongo irimo kwica abanyamurenge. Ijwi ryacu rivuge ryerekane ibirimo kuba ryerekane ibyo dukeneye guhinduka. So nituza tuvuga ngo byagenze gutya ngiye buriya kari akantu mwavuze
ngo runaka yavuze gutya runaka yavuze gutya muba murimo kwivamo ntago ariyo demokarasi, ntago ari ikintu twagombye kurebaho. Bamwe ni batoya abandi ni bakuru, twagombye kureba icyo bita unity, icyo bita umutekano, icyo bita mbese ikintu cyose kitatuma hari umuntu wese watubonamo, especially ibigarasha nibiramuka byumvise uyu nguyu mu bijabo avuze Godfather avuze mu bijabo intare batinya avuze mu bijabo gutyo, nta muntu wo kutubonamo unity, sibyo? Iyi rero byo muvuga ngo ibyo tuvuga ngo ibyahishwe abanyabwenge byahishuriwe abaswa, so nimureke ibyahishuriwe abanyabwenge tuba ari twebwe understanding ibyahishuriwe abanyabwenge bigahishurirwa abaswa. Ndagira ngo bibe ubumwe, bibe unity, bibe kureba issue dukeburane mbere yuko hajya kuba cause. Mu by'ukuri njyewe nkunda zino space, nkunda kumva inama muduhereza, nkunda kumva uko byagenze uyu munsi, habaye gufata byamaze kugira gute. Ikibazo nuko turimo no kuvuga ntago muzi ubuse tuvuge ko ntago intambara irimo kuba, ntago abantu barimo kurwana, twavuga ngo yararangiye dutangire kwipanga ubuyobozi into, ntago ari ibyo. Ahubwo kureba ni ikihe kintu gikenewe, ni ikihe gikenewe kwiyubaka, ni iyihe nkunga ikenewe, M23 irabura iki, FC barabura iki, ni ibiki twakoze contribution kugira ngo bano bantu ba advancing. Kodeko murabizi ziriho ni kugira ngo ibone imisoro n'amahoro. Iyi misoro n'amahoro ni kugira ngo babone uko bakora imihanda. Tuvuge ibyo bitwagombye ko tureba tu advancing muri cause y'ibirimo kuba, muri security irimo kuba. Ntago kugeza isaka Kabila yinjiye muri Goma kubera yuko hari intambara. Ibyo bitwagombye ko twebwe ahubwo nibaze noneho dutangire kureba umutekano uko extendinga, uko haba infrastructure. Ibyo kuvuga ngo uyu nguyu ngazayobora ntago wanabivuga, ariko warabivuga ngo we wahindura iki? Wicaye kuri Twitter hangaho wajya gushira amatora uvuga ngo ngiye ntago nshaka ko nakayobora. No, haradutekerereza kuruta uko dutekereza twebwe. Ntago mwari mwumva ijambo na rimwe rivuga rya Afande Makenga, ntago mwari mwaryumva rivuga kuri Kabila. Welcome buri mukongomani wa Senaze. Ubu tuvuge ngo Godfather kwere ko ngo yavuze ngo ibi ntago ari buze mu Rwanda, no. So ahubwo no kuvuga hari ibyo Godfather yavuze, hari ibyo Kabila yakoze, ibyo turabyacuzinga. Hariho kubivuga tuvuge tuti ngiye umuryango wanjye wagize ibibazo kubera ibi, kandi yari umutegetsi uyu. Icyo gihe naramuka hageze ni hajye no kuba na decision ivuga ngo uyu muntu najye kuyobora, barareba bavuga ati ariko mu gihe wari ufite Imana ntabwo ugeze uyihereza amavi ngo uyisenge. So hamwe twese duhuriye ahangaha tuvuga ku bijyanye n'umutekano, tuvuga ku bijyanye na Congo, please ndabasabye twige ijambo ryitwa ngo nusanga bamvuga uzamvuganire, nusanga ntagoramye uzanyobora inzira nziza. Ariko ndabasabye tube umwe, tujye duhura kuri space tuvuga ngo iyi niyo topic tujye kuvuga, kandi topic irubaka iki n'iki. Godfather yari yarabihaye murongo kera, hako dusigaye tuvuga sanga haje haje pastor barimo kuvuga ngo bizagenda gutya. Who are you to speak that bizagenda gutya? Wari wicaye ngo hariya ngo urimo urasi isengesho ntago okay, isengesho ni byiza, ariko nabo kuje ukavuga ngo ngo bizagenda gutya na gutya. Ntago uri ku ntambara, wowe uwatangije iki gitekerezo yagitekereje azi ko wari uhari, afite uburyo ya planinze adutekereza kuta, ahubwo tumuhe imbaraga zo kuvuga ngo bigende gutya na gutya. Murakoze, ntago nshaka kwinjira mu bintu byinshi, but politically let's be unit, let's find the power of defending our friends, defending our country by speaking what is happening instead of speaking something that is not gonna make a sense in this world. Thank you so much. Yes, urakoze cyane, intare nziza, uganiriye neza kandi ufashe umwanya utari munini, utanga message nziza. Ari naco njewe nagira ngo
wenda seno nugarura mugenzi wanje Costen ntabwo ntekereza ko aho AFC igeze uyu munsi ntabwo dukeneye ibintu byacu, ntabwo dukeneye imvugo zo kuvuga ngo turaje Kinshasa kugira gute. Kinshasa niho haduteza ibibazo, Kinshasa niho hari ubutegetsi bwa Congo, ibibazo byose duhura nabyo ntabwo umuzi wabyo uri iwacu, ntabwo uri muri Kivu, ntabwo uri muri Nord, umuzi uri Kinshasa. Rero kuvuga ngo turaje Kinshasa kugira gute, ndumva kwaba ari ugusa naho dutekereje hafi, kandi Richi yigeze kubivuga neza, aravuga ati mutekereza ko tuzagira igihugu tuyoboye twebwe twenyine. Uzukuri kuko tuhaye tubibona ayandi moko, izindi mbaraga ziri kuza umunsi kubone muri AFC. Natwe nk'abantu bashikiye revolution ndumva twagombye guheza welcome abandi banyekongo, tukabereka ko dusanga igihugu, tukabereka ko twese mu gukorana hamwe hari icyo twahindura, uko twakumva ko hari ibyacu yego birahari, ariko umuntu avuga ati turagiye ejo bundi dutukwe muri parlement, hano twese nta watutswe ni uri hariya. Sinzi impuhwe mufite, watutswe ni Moise, so sinzi ukuntu mpamvu ngo watutswe, niba ubizi ni watutswe, ni nawe uzi icyo ashaka, ni nawe uzi icyo yukora kugira ngo ntatuke. Sinzi ukuntu rero tugaragaza impuhwe cyane gatoya soze beza abandi, sinzi ukuntu twagaragaza impuhwe cyane kurusha Fande Makenga muzi imyaka hariya. Mutekereza ko abagabo badatekereza rimwe na rimwe, tuvuga tubanza dukoreshe n'imvugo yoroheje. Ntekereza ko icihutirwa cyane kiza ku mwanya wa mbere ni ukuruje Kinshasa, kuko ibibazo byose Kinshasa, niko mbitekereza, n'ibitekerezo byanje. Reka dufate Kivu itere bitewe mu byo nibyo komantere yanjye wenda ni ugutanga nka clarification kuntu. Kwanza d'abord merci Godfaza kuba wabashe umugabo nusaba imbabazi. Godfaza umuntu gukosa, twese turakosa, ariko umugabo buriya nusaba imbabazi. Kivu ubu mwamaze kugira umunyabyaha, namaze guhinduka umunyabyaha ku buryo munkize ku gatuti gutya, ntabwo mushobora kureka iki kintu tugakomeza topic tugatanga ibitekerezo. Ndagushimiye kubera ko benshi bakosa ntibumve ko imba ari ururimi rwawe. Nanyereye mu kanwa, ntabwo nakoza. Kuba wanyereye mu kanwa ukemera ko wanyereye n'ubugabo, twabiganiyeho nge nawe. Yego, kuba wanyereye ukaba wibwiye abantu ko wanyereye buriya n'ubugabo. Benshi baranyerera hano ntibabivuge. Oya no ndahanga kubera abantu nakomeze topic niko kwiza urumva. Nibyo ngiye gukomeza rero ko umuntu mu buzima ushoboye kandi ushobotse, urumva. Yego, kuba umva ntabwo ngenda umuntu ushobora kuzanga nanyereye, ndiho kubera abantu. Iyo nakoze ikosa ndisabira imbabazi kandi ngashira amahoro. Rero kuba usabye imbabazi n'ubugabo, hari ababikora ndibazo urabiza ababikora ntibasaba imbabazi, sibyo? Rero kuba ubikoze ugasaba imbabazi nabyo ni byiza. Icyo nashaka kuvuga wenda n'abantu bavuga ngo abantu bagiye Kinshasa, buriya Rubego yagiye Kinshasa kubera amasezerano ya Sansi, twese turabizi. Il a été vice-président, ntabwo yagiye kubera Kabila. Bamwe ko baravuga ngo Kabila ni boss wabo, c'est faux. Yagiye kubera urukundo rwa Kabila cyangwa imbaraga za Kabila. Bari bafite ishaka ryabo kandi ryarikomeye, aryo RCD. Aba president, iyi vice-président yabaye ni vice-président buriya, muraza kunkosora. Kuva 2006 Rubego yongeye kuba ministre, je crois 2016. Ni buriya nibyo muze kunkosora Godfaza. Abantu mu blaming ntacyo yakoze muri ibyo bihe yabaye yikorera ari umuavoka, afite biro y'uavoka, ari umuavoka ya Kinshasa n'ahandi muri Afrika. Rero uwo muntu utarabaye utarufite inshingano na zimwe n'ubwo yari kuzigira, tuzi uburyo hari abaye, sinzi ukuntu mushaka kumublaming ntacyo yakoze. Abaye ministre wa ministre ishinzwe ibintu ni ministre banayikuyeho decentralisation. Buriya abaye ministre wa decentralisation, il a essayé kwemera ikintu za Sun City byemejwe bibaye inzitizi birananirana, commune ya Minembwe. Il a essayé kugikora kiriya kintu cya commune ya Minembwe, duhabwe commune, un simple commune, la uno mama bazobabyarira bagende kugira gute abana babona ama certificat de naissance. Mwabonye uburyo bakigwanyije, ni nacyo cyatumye bimuvana bimuvana ku ministre. Unumaruze kuvuga ngo umuntu ntacyo yakoze, c'est faux. Yarananijwe, yaragerageje, tiyahemutse kuko tuzi abagiye Kinshasa bashike barahemuka. Donc iyo muvuga ngo abantu babaye Kinshasa, il faut
babaye Kinshasa bafitiye imyanya bari bafite capacité yo gukora iki aheruka umwanya igihe ari vice president ahandi yabonye umwanya n'ejo bundi 2016 ibyo yagerageje twarabibonye komine yaragwangijwe ariko wenda icyo twomushimira nuko atahemutse ngo nawe azatwita abateroriste kimwe n'abandi yite M23 abateroriste ngo bari abantu n'abanyarwanda ngo n'abateroriste wenda ico ni ikintu twomushimira kuko benshi bagiyeyo barahimuka abantu Moise nawe bamuvuze Moise ntabwo ibyo yabaye ntabwo yahabaye Kabila ari boss wiwe aformiye coalition yitwa FCC ni Front Commun pour le Congo nimba nibuka yari mwa makomposante y'ama parti politique Moise Nyarugabo yabaye ndibaza ni ministre wa économie dans 3 mois avanwaho ndibaza abasenateri 2007 muze kunkosora n'ibintu biri kuri internet umuntu yongerera ururimi aza kuba senateri wa Kinshasa nta ruhare Kabila bigizemo je kuba ndibaza ico gihe kuko bari muri opposition bari bahanganye na Kabila 2011 yaje kuba imbere rapporteur wa Sena ico gihe bari muri opposition ya Kabila bari bahanganye sinzi cagiye mba mwibuka n'ijambo Moise Nyarugabo yamubwiye muri ensemble aramubwira ngo si Tigris sinzi kuntu buriya yamubwiye ngo si Tigris ne glissez pas monsieur le président ne glissez pas si tu essaies tu vas tomber yabimubwiye monsieur Rubenani Moise yari muri opposition yari reporter à jouer wa Sena il a essayé kuba député cyagiye 2011 il a échoué twese turabizi uwo muntu sizi kuntu mukondana kuko twagombye kumushima kubera ko ntiyahemutse nk'abandi ntiyakubitiye induru abaye baribwa ubwo yashize urutoki hejuru kuba arakavuga ngo bene wacu ko bararimbuka aho yabaye député ni 2018 nibwo yatowe muzi nawe ibyo yahuye nabyo twese twabonye ibyo yakoze rero uwo muntu sizi kuntu ushobora kuvuga ngo Kabila ngo ni boss c'est faux ari muri coalition imwe na Kabila ya FCC kandi sinzi ko mwakurikiye ibyabere kuri Goma ntabwo Kabila yaje kwifatikanya na M23 sinzi ko mwabonye n'ikinyamakuru n'ikiganiro uriya mutipe esaza w'umuntu muri manye w'umuntu bari kumwe na Kabila yavuze ko batifatikanyije bataje muri coalition ya FCC ya FC yavuze ko abantu icyo dusangiye wenda ni impamvu ya Kisegeti yo kumukuraho aho ndiyavuze ko bagiye muri coalition donc turaanaliza n'ibintu by'ama polemique ntabwo Kabila abaye chef wa M23 ntabwo Kabila abaye chef wa AFC ni ibintu byaciye mu kinyamakuru cya Jeune Afrique ejo bundi narabisomye kandi twese dufite ama contact wenda mwobaza abantu bari kuri Goma ntanaguciye mu ijambo ndatekereza nubwo baza muri AFC ni alliance ikuyemwe amashaka menshi ibyo bishitseho namaboko imba nanga byemeye na Bertrand Bisimwa na coordinateur na Kanyiki na fande wacu wa revolution Makenga ije niki jewe bimbunganyije ko aribo baduhagarariye ko bareba inyungu zacu ziri babikoze baba nibo baturebera inyungu zacu nibo barebaho ico bahagareye Makenga yariya baramushaka kuri drone n'importe kabo murasa hari hariya ntameze nkatwe naje namubijaba na Godfather ninde nta urusha rura rugama Makenga yari umugariyemo yapfushiriza abana nta ukundira revolution kurusha Makenga urumva nimba Makenga avuze ngo dukora iki ndinde jewe ku challenging ahubwo no mwegera kamara impungenge urumva nico nashaka kuvuga n'ubwo rugendo ikindi ndibaza Rubegwa yagize uruhare ni muri constitution yanditswe 2006 mugiye neza ari mu bantu bagize uruhare muri constitution ariko ibyo zose tuzavuga nyine cyo twibagiye ko twe dufite ikibazo twisangije cyo kuribwa ni ikibazo twisangije gitandukanye n'abandi bakongomani nubwo bunyine bamwe ejo bundi ari umuntu wili umuyobozi wacu wili inshuti baramunomye kuba umuyobozi wa FC hari abantu bamwise umunyarwanda ariko bunyine benibso abariyanti tukaza tubitaho urumva ahubwo cyo numva nuko twaka twegera abayobozi bacu ubwo bakatumara impungenge ku madecision aba yabaye tudasobanukiwe naho ipolemique ni namakuru wenda benshi badafite nazana polemique y'ubusa nubwo rugendo nanishaka abantu mumva
Azaria singularité avec Kabila c'est fort yagiye muri coalition ya FCC ejo bundi hamwe na ba Moise donc niyo nashaka kurangiza meshe ikindi dushigikiye revolution ntabwo ni imbaraga n'urusasu turasisha umwanzi nibaza umuntu wese udutiza imbunda ngo turasegisegeti twomwanga meshe Akoze cyane intare hari yakurikiye nde nimba ntibeshe yari mukata kanda mukata between mukata na kanda tiki ni mukata mukata urahari ya ndahari ya murakoze cyane gusa icyo nari ngiye kongeraho nuko Godfather Kivuyitire ntabwo yasabye imbabazi yavuze ko ari ururimi rwanyereye ariko ntabwo yasabye imbabazi icyo ngicyo naco ugomba ariko mureke gukomeza ibintu my friend sibyo banza rinde mureke gukomeza ibintu Godfather yabivuze murakomeza gusubiza inyuma kandi nta nyungu cyane irimo Godfather yavuze ko ibintu yavuze amagambo yavuze nimba hari abo byababaje abisaba imbabazi ariko muri gukomeza kubigaruka mu bijabo wambaye ijambo cyangwa manuke hasi icyo ushaka yes nimba icyo ushaka niwe ko hose manura ariko ntuntegeke ibyo nshaka kuvuga so nategereye nari muri space nasabye ijambo nazamutse rero ntumbwire ngo ntubikomeze ntugire gute ntuvuge gutya uvuge gutya so ikintu nje nshatse kuvuga nuko numvise kandi ntuntamika amagambo y'umvuga so nimba ushaka kuntamika y'umvuga umbwire manuke mukomeze space yayo icyo nje nari nshatse kuvuga kuva Kabila ajoining the cause aje hari havutse ikibazo bari abagabo ni abagabo bafite ubwenge ni abagabo barwanye na Kabila kuva kuri CNDP kugeza uyu munsi M23 ya mbere ni ya kabiri Kabila yari yahunze igihugu aje hanze yaragize iminsi ari hanze bari bageze n'ahantu bamwambura ubu president ubudahangarwa nk'uwabaye president bari batangiye kumufatira n'imitungo Kabila nta M23 nta FC nta twirwano yamuhamagaye ngo imwishure tike kuza muri Goma yakoze ibiganiro mbere y'ukwazi baramwakira barabizi bazi ibibazo bagiranye bazi ntiyaje kudrivinga M23 ariko kuva Kabila atanzira discours kuva Kabila yinjiye muri Goma havutse ibintu ku maspace bikomeye Kabila yaje ni gute ntidufite abanyabwenge abatutsi ntidufite abanyabwenge tuza dutangira ikibazo hakaza abakongomani bavuye za Kasai bavuye za Kisangani tukabaheza ubutegetsi bwa Cyariya bakaturasa muratekereza ko bano bagabo bafite koze batangiye ku Rwanda iyi myaka 9 ishize rero si imyaka 9 ariko reka mpere ejo bundi gusa iyi M23 itangiye ejo bundi iva muri Sabzinga dufate iyi myaka 9 tureke CNDP tureke kuva kuri M23 ya kabiri muratekereza ko batakoranye ibiganiro byinshi batarwanye n'uyu mugabo atabumvaga uyu munsi nimba bakoranye ibiganiro akaza akinjira muri Goma kuki mwumva ko kera agiye kudrivinga cause agiye kudrivinga bari abagabo agiye kubajana mu murongo wiwe agiye kubajana Kinshasa bagiye guta umurongo bari barimo bagize imyaka yose barwanira mugatangira kugeza naho muta umurongo mugatangira no gusa nkaho abapfobza ibikorwa by'abagabo bakamiye ubwoko bavugiye ubwoko muri ikoze imyaka 9 nguko mubabonye hari so ico njewe muri make sinshaka gutinda rwose pe yes turabaturage turabakongomani turabagabo turabaturage nitwe barwanirira n'abana bacu bari ku rugamba barwanira mu izina ry'abaturage b'abakongomani ariko kandi tureke kurengera tureke kumva ko tugomba kubaheza umurongo kumva ko ari twebwe dufite ibitekerezo abanyabwenge murakoze urakoze mukata kandi by'ukuri ndakeka ko abantu bose bari hano
dutanga ibitekerezo kuko nico tubereyeho, kuko natwe turi muri koze, birumvikana. Reka twihute, reka dufate ukurikiraho. Kanda cyangwa ni Rukaka? Kanda ariko ni ukurikira, kandi ijambo ni iryawe. Muranyumva? Turakumva cyane. Yego, ndabasuhuje mwese mukomere. Ndabakurikiye cyane n'amaspace yose tuba tubakurikira. Hari ibibazo abantu babibaza, rimwe na rimwe ugasanga bifite ishingiro. Hari ikibazo Mudapada amaze iminsi yibaza n'ubu kandi kirahari ngo ese umuntu wacu twaba dufite uzafesinga Kabila mu gihe yaba aramutse abaye perezida, cyangwa reka tureke na Kabila n'undi wese. Mu ngewe ni ibitekerezo byanjye, perezida muri Afurika aba ameze nk'Imana mu gihugu ayoboye. Uwo mwese mwatekereza ko azafesinga uzaba uri perezida, twese abantu bakavuga ati uyu muntu ni umugabo. Iyo umuntu amaze kugera mu ntebe y'ubwami, bwa budahangarwa afite akaruta constitution, akavuga ibyo ashaka. Ntekereje nkavuga ngo Desire Kabila muri 1998 abamugejeje ku butegetsi yari amaze imyaka yararwanye byaramunaniye. Mu mezi 5 bamugejejeyo aravuga ati okay musubireyo ntabwo mbashaka, byarakunze kubera ko iyo amaze kwitwa perezida aba afite ubudahangarwa n'ubushobozi. Hari ikintu Ndahiro yavuze ngiye nshigikira, kireka bibaye wenda amastate yose akaba federalism, bikamera nko muri Amerika cyangwa no muri bihugu by'abazungu, ku buryo wa muntu uzaba uyoboye Kivu azaba afite ubudahangarwa, ku buryo wa mu perezida uri Kinshasa azaba adafite ubushobozi bwo kumubwira ngo kora ibi. Icyo ni cya mbere. Icya kabiri, nge hari igihe nge numva nabwira abantu ko wenda bidashoboka, bagateganya ibintu bibiri. Igihe hazaba hari umuperezida w'umukongomani natwemera akemera abamugejeje ku butegetsi, akabumva ibyo basaba akabishyira mu bikorwa, azaba ari byiza. Ariko bateganya n'ikindi, ashobora guhinduka akamera nk'uko Desire Kabila yakoze, cyangwa n'umuhungu nk'uko yakoze, n'uyu w'ejo uzabaho nawe yabikora. Ibyo bibiri abantu babishyira mu mitima yabo, bakavuga ngo nibiba byiza twese tuzashima Imana, ariko nawe duhinduka abantu bakazaba barabyisetinzemo, ntabwo bizababaza abantu cyane nk'uko bazaba baramwakiriye ati aje kuri umucunguzi. Mu magambo make ngewe nabwira abantu twebwe twihanganirane, ahubwo dutanga ibitekerezo nk'uko bamwe bavuze ngo space abayobozi bari mu bendera barayumva barikurikira. Ibyo dusaba nibibaye byiza bajya babyumva, byaba ngombwa bakabishyira mu bikorwa. Niba tubasabye ikintu bakumva ibintu bishoboka twasabye kuri aya maspace, noneho byashoboka bakabikurikiza, kubera ko twese dufite impungenge kandi za twese muri rusange. Rero nsoza ndagira ngo mbabwire ngo uwajyaho kubera ko aba ameze nk'Imana yaduhinduka, ahubwo niba bishoboka nibakore federalism mu mastate yigenge. Murakoze. Urakoze cyane Kanda. Mukata, abantu turi hano nta muntu wavuguruza bari abagabo bamaze imyaka 9 muri Sabyinyo, cyangwa se bapanze no plane bahamagara Kabila baramwicaza, bamwumvisa kuza hariya, nubwo tutabizi ko ariko byagenze. Ariko ibyo twatugirira amakenga ni ibyabayeho mu bihe bitandukanye. N'uwacu mu bijabo yanumvise nabi, sinanze ko tuja Kinshasa. Nje navuze ngo kubw'amakenga, kuko tuzi ukuntu ibintu byagiye bibaho mu myaka ishize, jo kabaye byiza ko tuja Kinshasa kandi tuzagendeyo pe, ariko tukajeyo twese. Bazohereze tuvuge ku rugero bohereze Sematama, Makenga asigarana ingabo muri Kivu. Bageze Sematama nawe agenda avuga ati ngiye imyaka 2 nzagaruka je kwicara iwacu, kuko niho hari ikibazo. Turebe ko ikintu bita ngo mayimaye na ideology yose irimbuka, tukabaho amahoro, nta kindi dukeneye. Ariko nta wovuguruza ari abagabo niyo bafite plan yose, kuko ikintu mugomba kumenya kuja Kinshasa ni byiza pe, ariko twese turabizi ubutegetsi bw'abaye Kinshasa ico bwatumariye. Igihe abantu bapfa mu Gatumba, Nyarugabo yabwiye Kabila ati dukeneye umavoka tuburanire abantu bashize n'abantu bawe. Yagize gute?
yarashetse kandi n'abantu bari bapfuye bapfiriye mu kindi gihugu n'uwabishe yigaragaje. Tukavuga ati rero kuja Kinshasa turabikeneye pe, ariko ntitukeneye kugenda twese. Hazagenda umwe muri bari abagabo aherekeze bari abandi, ariko tuwe dufite backup. Niba duhinduka nko baduhindutse ubushize, baduhinduka dufite aho duhagarara, dufite igikuta kidukingira. Murakoze cyane. Reka mbere yuko dufata Bruce ngubaze kuvuga ngo bafite ubwo nimba ari ukuvuga twende dukeneye kujayo kuko tubaherekeza. Oye mu bijabo nasubiza icyo kibazo mu munota umwe wonyine. Yego nta kibazo, hanyuma akurikira Bruce. Urakoze, reka nze basubize rwose. Icyo ni ikintu murakoze mwese, Godfather, mu bijabo, Intare n'abandi mwese ndabasuhuje. Ofete hari ibyo naguhera, ariko kanze icyo gisubizo twese turo twibaza rwose, ntawe udafite izo mpungenge. Erezo make uvuze uti bari abantu ese Matama maze imyaka kuva 2017 ari hariya ari guhangana n'ibitero by'amayimayi, Makeje no Makenga umaze imyaka ingani nyinshi haramwe muri Sabyinyo, ukabona Freddy avuye muri Amerika ataye ubutunzi bwe n'ibiki byose n'ubwenge bwe, ukabona Moise araje, bose bagiye hariya n'ukubera iki? One, mwibuke ko kozi gitangira yatangiye kubera ko CNDP hari amasezerano yasinyanye na Kabila ubwe, ayo masezerano twarasobanuye hano inshuro nyinshi. Iyo federute turayizi twese, yateje ibibazo, aracyahari, ntabwo yigeze asinyurwa. Ariho haje kuvamo icyo bita Mouvement du 23 Mars yo kwishyuza ayo masezerano. Malheureusement ku bwa mbere ntibyakunda, abana barapfa baranahunga, atari ko batsinzwe, ariko batsindishijwe bakananizwa. Yose c'est une histoire. Uyu munsi wa undi twasezeranye amasezerano wo turashe, twasezeranye amasezerano nawe arahari, ayo masezerano ntabwo yapfuye. Uyu munsi kuba bagera Kinshasa, ya masezerano cyahari, kandi ntekereza ko ibyo mu byo basezeranye mu masezerano main ibintu by'ingenzi bino nibura nka 2 cyangwa 3. Icya mbere no gucyura impunzi biri yankuru. Icya kabiri nuko cya kindi turi kurekana cyitwa federalisme kirimo. Niba itanari federalisme answa wenda nka 100%, wenda ngo Katanga gende igire federation abantu, ariko baravuga ati twebwe abana ba Kivu, nyuma y'uko ababyeyi bacu dushatse umutekano tukabacyura tukabageza hano, tuzaza tubarindira umutekano mu duhiyo myaka 5, tubanze tubasekirize. Hajya mu development, c'est Kabila qui est là. Pourquoi kuki dushaka kwirukana? Ese barabagabo nous qui sommes ici, twe turi hano kuri space. Nous ne sommes pas des acteurs politiques. Nous sommes turabantu twebwe tuzagendera ku byo barabantu bakoze. Bariho barapfa ubwabo, bari mu ishyamba, bariho barapfa baracika amaboko. Yego natwe twabafasha muri ki mu myumvire, wenda natwe dufaranga rimwe na rimwe byabaye ngombwa, sava sava, ibi byose bigakorwa. Ariko les acteurs politiques bakicara hariya, ne sont pas de bêtes, ne sont pas de dupes, n'abagabo rwose pe. Aho icyo tugomba gukora twebwe, nagira ngo ubwe kano kanya n'ubu ntibigutangaze muri space, abo muri M23 abo muri MLDP bicayemo hano kandi bari kutwumva, ibitekerezo byacu barabyumva, babihana agaciro, kandi rimwe na rimwe banasubiza bibaye ngombwa, bakafusubiza mu buryo nyine buri indirect, ariko barasubiza ibyifuzo byacu, barabyumva bakanabishyira mu bikorwa rimwe na rimwe. Ariko hari umurongo baba baragennye ugomba kugenderwaho. Okay, uwavuze uti Kabila ku cyise yaje hariya, okay c'est vrai ça. D'abord niwe wasinye amasezerano cyo cyane nayisonuye. Icya kabiri ko Kabila ari hariya, ari muri alliance za revolution zigomba gukuraho ubutegetsi bubi. Ntabwo bivuze ko yaje gutegeka mu 23. Reka nkozo kanu gato. Kuko namukana koje ndabyibagirwa. Sinzi biterwa n'abakosti wenda babyemeye, ariko okay, kubera ko yari yafashe umwanya utari uyu, ariko ntaco Bruce reka yihangane mubaze hanyuma ahangaha timo turibaza ibibazo navuga ngo ni iby'abana, harimo n'ibitari bya politike, sibyo? CNDP ijya gusinyana amasezerano na Congo, barayasinye pe, ariko hari ikibazo kimwe nenda kwibaza mw'abantu mwe namwe musubiza. Muri intambara ya Umoja Wetu bararwanye bagera Kinshasa barayifata,
ninde muntu wari wateguye uzaba perezida reka ze nyigusubiza aho ngaho reka nongere mubaze kuko ni mubaza birankundira kugenda neza ninde muntu wari wateguye oya aho kamwe niba ari kimwe niba ari bibiri wenda tukihuta kugira ngo we ubu ngubu ninde muntu uvuga ko azaba perezida noneho ibyo bintu kwibona neza sibyo ese Kabila ajya guhana ingobo ubutegetsi Kisekedi ninde muntu wari wiyamamaje muri CNDP ninde muntu wari wiyamamaje mu bantu bari burwanire koze yari isanzwe iriho y'abanyamurenge ndumva urakoze ureke ibyo mubijabo kaze musubiza amagambo make bihindura umurongo ngasubiza mu buryo bwa oya kaze nyimusubiza rwose amagambo make tare turaza kumusubiza umwanya nyuma urakoze icya mbere ntago CNDP cyangwa n'undi wari wese iyi evolution irwanira ubutegetsi irarwanira gusubiza abaturage gusubiza twebwe turi impunzi mu gihugu cyabo ntago CNDP cyangwa undi wese ntago rwanira ubutegetsi ibyo muzanabyibagirwa muzanabyikuremo turwanira ubutegetsi abantu bose kano kanya nkavuga ati jewe CNDP iraba umutegetsi M23 ziba umutegetsi Kashi ziba umutegetsi IDP ziba umutegetsi igihugu cyaba kavuyo icyo abantu twe revolution ziberaho ni ugushyira igihugu ku murongo iyo bazo ko baratanze handover ni politique nuko Kabila twarwanye uyu munsi akaba ari ku ruhande akaba ari muri coalition akaba muri alliance icyo nta gitangaza kirimo ikindi gikurikiyeho cyanyuma kugira ngo soze kubera ko M23 AFC M23 nishaka nyikureho fata M23 niyo koze burgireba cyane M23 na MNDP twirwaneho nibo twebwe burya turi sous-estimé ni twebwe turi marginalisé turabizi neza ikintu CNDP yaje zamura ariko namaze gusobanura kiri bien focalisé gifite focus yacyo ku buryo imbibi za Kivu wenda nabangiye kure cyane ariko siyo M ariko barabizi neza icyo bagiye barwanira iyo ntego ntago bigeze bayivaho nibateza no kwivaho nibateza no nubwo bagenda bakagera Kinshasa ngira ngo backup ya mbere ni ibyasezerano ibyo bahoraga basaba ikingezi suku Kinshasa gufata ubutegetsi kuko biba gufata ubutegetsi ba proclama na Kivu ariko ntibaje guproclama Kivu ahubwo bagiye gukora iki kushaka ya ntego kuvuga ngo abantu bacu nibatahe tuze tubarindira umutekano imyaka 5 nishira tuzakora evaluation ibindi birangira reka nzozera zangaha gusa ikingezi tugomba kumenya s'il vous plaît twego tuvuga sentiment zacu ariko les acteurs politiques bari politico militaire bari hariya barabizi neza twe tuba epole tubajye inyuma tubyemere tubikore dutanga d'alliance zacu tanga ibitekerezo kandi bimwe barabisubiza bagasubiza iby'ingenzi ibyo bibagiye bakabyegezamo imbere ikindi tubaha amaboko no kuba twanyerera tugakora bitagize gute gusa umuntu uzi kuzajya Kinshasa akajya kubayo nakagara niba muheto n'abandi ntavuze nibo bazajya kuba Kinshasa kubona ibene wabo ako bazabarya nyuma bazabatsa muri brochette gusa simba ikeneye ko bazabotsa muri brochette igihugu izaba cyarabaye kizima twege muri Kivu hepfo na ruguru dufite amahoro ko Makenga na Sematama n'abandi bagenzi bose bari hariya buri muntu asagira iki arebe bene wabo avuga ati no nyuma y'imyaka 5 tuzakora evaluation niba tugikica tugakomeza ni byiza niba tutajyayo tugumya ryo wacu kandi amaboko yanjye abana banje baharinde abamuje baharinde n'abayi bose baharinde amahoro asugira sagambe nibyanga dusatura umukasuzi ibyo sibyo nifuza ariko murakoze Imana ibaho umugisha murakoze cyane Rukaka wari ukurikiyeho ni Bruce muri kunyumva yego turakumva cyane Bruce asande murakoze reka nanje ntunganireho buke abandi kandi umuntu azavuga uko abandi bagiye bavuga ariko kandi ikintu nshobora surinyaho ntaravuga amagambo ngiye kuvuga nuko ivyo turi kuvuga ahanini akenshi birashobora kuba bifite pasenti nini ikinyoma kubesha kuko hari ukuntu abantu bagenda bizera ibintu bikagenda bihinduka ku munsi abakirongoye abarongoye no revolution niyo bashobora kuba bafite ukuri twe tubivuga nkuko dufite akanwa ko kuvuga kandi bidukwiriye kuvuga kandi biratureba kubivuga ntacyo byahinduraho nta nicyo byakongeraho reka mvuga ko gihari wenda cyakongerwa ariko si kinini cyane ariko nk'abanyagihugu bakiriya gihugu nk'abantu bari muri bashakira revolution tugomba kubivugaho ijambo rya mbere buri ibihe ni bigizwe n'ikintu ibihe ni bibiri abaho igihe cyiza n'igihe kibi
ariko icyo gihe ikintu nasanze igihe gifite imbaraga ku bantu no ku bintu igihe ntawe gitinya. Igitumye mvuze iryo jambo, nabonye ifoto imwe y'uwahoze ari Perezida Kabila yambaye agapira n'imbaga ari ugushushanya gusa, yambaye agapira kanditseho ngo M23. Iyo foto niyo itumye mvuga ngo igihe ntawe gitinya, kuba kugeza kuri uno munota Kabila ashobora kwambara agapira kanditsweho M23 akumva ko ubukiriro bwe kuri uno munsi ari M23. Icyo igihe kirakomeye kabisa. Ijambo nshaka kongeraho, buriya biragoye gusesengura kino jambo cyangwa se kiriya kibazo twiri hariya muri Kongo cya Kongo, kuko urebye ukuntu gihagurutse isi, ibihugu bikomakomeye bikavuga kuri kiriya kibazo, akarere kakagihagurukira rimwe kabiri gatatu kenshi kabaho. Twebwe nkatwe abantu hano ku maspace kuba twofata umwanya tubivugaho, muzukuri nta watera undi mu nda amabuye ngo wavuze nabi, ngo wavuze banyanaka, ngo wavuze iki, kuko kikiravugwa n'abantu bakomeye bavuga ijambo, kandi iyo jambo rikagira impact ikomeye. Rero umuntu nkanje uri kuvuga ubwo nyine, nubwo novuga nk'umuntu urongoye iriya revolution mu buryo bwa gisirikare, nta jambo ntacu sizi uko nogiyona mutokoza iryo jambo ryanje. Ntatwaye umwanya muremure. Mu by'ukuri jewe nanjye reka mvuge point yanje kubijanye na topic isa nkaho iri line ni Kabila kujoininga M23 cyangwa se kujoininga revolution. Mu by'ukuri bazavuga ngo muri politike ngo nta mwanzi uhoraho. Nkanje nk'umuntu utari umunyepolitike, iryo ndashobora kutaryemera cyane, nk'uko akenshi gituma atari umwanzi uhoraho, mu gihe muba mufite icyo mupfa mbere yo ko musubira kwiyunga mu gahura, habaho amasezerano aba yakozwe. Ari amasezerano rero ntayo nzi, ariko azwi n'abari abantu barongoye revolution. Igituma twe dushobora kuvuga nyine nk'abantu baciriritse niki, amateka yaba meza cyangwa yaba mabi abantu bayigiraho. Amateka yabayeho Kabila ari umurongozi ku batutsi muri Kongo, ni meza cyangwa se ni mabi, twayigiraho iki kugeza kuri no munota ko turavuga ngo Kabila kujoininga yajoininze cause yajoininze revolution, ariko ntiduhujije cause na Kabila joininze yego umugambi washobora kuba uri a long term, yaraje mbere uyu mugambi yarawuzi cyangwa yarawurimo, ariko twebwe ko turi abantu b'abanyagihugu baciriritse bari hasi, Kabila tujoininze yambuwe iminite kugeza kuri no munota, yambuwe iminite n'umuntu yahaye ubutegetsi azi yuko bazakorana. Uno munsi aje kumva yuko ubuhungiro bwiwe cyangwa se ijambo rwe azarironkera mu bantu yagiriye nabi. Ubu nyine tumuhaye umwanya. Hari ukuntu abantu twebwe dushobora kuba twogaruka kuri bano bantu bakomeye muri bacu bavuga muri parlement, bakora ibintu bikomeye na ba Kabila n'abandi, ariko tukirengagiza abantu bari kuri fro, abana batoya bakiri bato bagwana urugamba kuva hariya kuri Goma ku mupaka hariya n'ibindi bino bihugu dupakanye bakagera Kinshasa. Hashika umusaruro bashitse Kinshasa ukaba bakabitura amahiri, bikaba rimwe bikaba kabiri. Kugeza kuri no munota tudatekereje ngo dutekereze ngo bari abayobozi ngo baratuvuganiye ngo baraferinga ngo ntacyo batakoze, ariko se kugeza kuri no munota turumva uko ari bwo buryo bwiza kugira ngo abana basoye kandi cyangwa se izi ngabo zacu dufite zisubire kandi zitore urugamba zigenda zigere Kinshasa. Reka nsozere baba, reka natinze ariko mbabarira ndasoje. Rero ndatwaye umwanya munini cyane. Jewe ngatekereza mu by'ukuri abantu batumva yuko hagomba uruno rugamba turimo muri no position de force turimo, tugomba gusubira kandi kuyica nabi. Amateka akongera akatwisubizamo kabiri gatatu, akongera akisubiriza.
ndumva yuko n'ubwiye no kubireba ukuntu urugamba rwatangiye n'amasipesi n'ibiganiro byagiye biza hagiye haganirwa tugenda dushuha tubona uko igihugu kibaye twumva uko hagiye kuba balkanization tukumva uko tugiye kwikukira none ubu nyine imvugo ziri mu kugenda zihinduka selo na politike tuba tugenda zidushikira rero mu by'ukuri mu gihe dushobora kwishimira Kabila kuri uno munsi jewe ndabisurinya ku kintu kimwe yuko amateka kuri twagiye gusura kandi azokwisubiriza nk'aya tubayeho ikindi kandi kigira kabiri n'ubundi ni koko twabaye turufu n'ubundi n'uno perezida uri hari kuri uno munota Kabila azahagera amuhige asubire kandi agaruke kuko ari amateka azoba yigaruje rero je nkumva mu by'ukuri aha twagomba gushinga jewe ndantekereza ko iryo jambo ari gukuri gushinga karimbi tukagwanira ku mipaka y'igihugu twumva yuko dushobora gukontorora tutakumva ko twagera kure cyane dushika bakatwitura kutwica no kudukorera nk'ibyo badukoreye rero kuvuga menshi zo kuyamara kandi kuvuga kwanje ntabwo bikuyeho kuri kumwe tuba tuvuga hano ariko kanyuma ibyo turi kuvuga hano tugenda tuvuga ibiba kandi bigenda bidutungura rero murakoze komeye duhanahana ijambo murakoze kumpa ijambo cyane brose by'ukuri biranatangaje cyane ndatekereza ko amateka ari naco kibazo twebwe wenda n'wanavuga ko n'abantu batumye koze yacu y'abatutsi mvuge gutyo kuko mwage mu bigaruka itihuta no kubera twebwe gihe cyose tugifitiye iyo myumvire tuzaguma hanze ntabwo amateka histoire byabaye ku ngabo zacu ku gihe cya Kabila n'ikindi gihe ibyo bitumye duhora ishanga twumve kuko tugomba kumuvinga on mwese hano muri kuza musaba ati impunzi nizitahe turifuza gutaha ariko nta muntu ndumva hano ngo avuga ngo ntazataha ngo kubera ibyo yabonye kuko imwumva ko mukeneye gutaha ariko mukumva ko abana bafashe iya mbere kuja gukora akazi katuma mwebwe mutaha mwumva ko bagiye gupfa erega n'ubundi hariho abatanze ubuzima bwabo kugira ngo tugere ahangaha tugeze uyu munsi ndumva ico atari cyo kintu mwagombye gushira imbere ari navyo Rukakara avuze ati tugomba gushigikira amagambo nk'aya ntabwo ari ayo gushigikira koze ntabwo ari ayo gushigikira abasore bari hariya ahubwo ni ayo guca intege kandi tugaca intege ku bintu bidafatika nimba mwishuza gutaha none murumva impunzi zizataha abantu badapfuye murumva impunzi zizataha abantu batitanze kuko mwifuza gutaha ibyo mwabonye nibyo byoroshe kurusha ibyo abo bana muvuga cyangwa se abasirikare banyu babonye tuza tugira imvugo zimwe dukoresha n'izindi tudakoresha nimba wumva ko ibyo wabonye byatuma utaha ariko ukumva ko umwana uhaye urwanirira abasize inyuma